ntabeshye singiye kubibeshya imbere y'abantu icyo kintu nacyo nicyo ayandese ntago nari kugira imbaraga zo kuryamana nawe reka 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 nibibaho cyo gikomere mbitse ku mutima cyo gikomere mbitse ku mutima wanjye nange ndavuga numva satawo ni wowe nange ni wowe nange kwanza yego ndababara birambabaza birambabaza icyo ngicyo nticyabaye ntago niyemeye imbere y'abantu nta n'umutima nari no kubona izo mbaraga sine no kuzibona n'ubu ntazo nabona toyota wagiye muri toyota double cabine yandi ifite ikintu inyuma ubukwa twakoze nakubwira ngo burutwa na filimi ya saburi koko nandi mbati nakoze ubukwa mfite igikomere hano ku mutima wanjye ndi mana iyo mwiza uzambara ubukwa nakoze naze umwana w'umukobwa unyikwe n'igikomere nk'icyo nahuye nacyo Toyota yingi double cabine unako marena sa ntahari ntasi ntibahari se abantu bonde imodoka modoka nabwo ngo imodoka ubuhamya mfite n'ubwanje nta wundi mbwiganaho hari umuntu uvuga ubuhamya ngo kanaka ngo yagi ninjye amateka yabayeho uyu ndiye imbere ya kamera ninjye amateka yabayeho Jeanette Brazil ubumpagaze kuri iyi kamera isi yose bibone nabwira ubuntu nababwira ukuntu umuntu asenga kandi akanase babikemera we ntagaruko nagusaba gutya nasenze nabi umuntu arasenga kandi akanaseba buri muntu wese uri muri iri shuri aryihanganemo Brazil abarokore barahagaze nka hari cyo bita abarokore bamwe mwasenganye mwinjiranye ubuvumo mwazamukanye umusozi barahagarara baravuga ati iyi si Imana wasenze uriya mukobwa ntago yasengaga yewe bibintu ntibikuba baricara gutya kwanza n'abamakote noneho barega amasasu baravuga ati ubusubukwe ubusubukwe aho kugira ngo bananyegere ngo ati komera basi barahagaze neza bakakuvuga ukumva kubwa ati ah umva si bara neza gutya baramvuga bye none ngiye n'ubukwe nabwishe bwose mbuzi yarabinyibwiriye ndi imbere y'Imana oya we ndabifite maha ayiwe data ndabifite ntabwo ari inkuru ndabifite ambwira ati n'ubukwe nabwishe mbuzi ati yewe umbona ndimo abantu aba batatu ubyese uyu ubona siwe yewe ubundi aka kantu nkweretse nagaca gato umuntu wanyawe nturamubona urabeshya noneho umutima uhita ungira ubwoba ndavuga nti noneho yakuba ku munsi w'ubukwe n'ubundi barebe ibintu byabaye kuri Jeanette uko umudekoratera ahagaze hariya abandi bakamwongorera ati Jeanette afite amafaranga aguha amafaranga abandi ati Jeanette aratwita afite inda y'amezi ane abandi ati umwagahamaga mufiye wanyambari ati wandebe Jeanette koko aratwita afite inda undi ati ntayo ndi kubona sindi buvuga ibyo ntabonye ataratwite rwose inda ni na nkuru cyo n'igihano Imana yamuhaye ni inkoni Imana yamukubise aratwite yampaye inka dote yabaye saa cyenda ayiwe ni dote se buriya bukwe burutwa n'ubw'abazimu zaburi nshya bakunzi bazamu cyangwa twongeye kubasuza mu izina rya Yesu Kristo turifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe wowe udukurikira uri mu Rwanda udukurikira uri muri Europe, Amerika, Oceania, Asia, Afrika, mu bihugu byose bigize uyu mubumbe w'isi kwifurije kugubwa neza amahoro Yesu atanga abane nawe udukurikiye ni President Ntaganzwa ubaramutsa hanyuma imbere yanyu marabona umwana w'Imana ni umukozi w'Imana ni umuhanuzi kazi ni umuvugabutumwa ni umunyamasengesho ndabizi neza ko abadukurikiye benshi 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 bamuzi cyane cyane by'umwihariko abo mu itorero rya DPR hari henshi agiye avugira ubutumwa bwiza n'uyu munsi kandi aracyakomeje ariko kandi uyu munsi ni umunsi wo kuvuga cyangwa se kubwira abantu ibyamubayeho ni inkuru itoroshye ni inkuru ikomeye ni inkuru navuga ngo iteye ubwoba ariko kandi ni inkuru umukobwa wari we wese ukijijwe akwiriye gukurikira kubera yuko nzi neza yuko ubuhamya bwacu nabwo bujya buhinduka ivuga butumwa ku bantu ni nayo mpamvu bajya bavuga ngo ese uzahozwa marira utarize irindi jambo nashobora kwibagirwa Pasteri Zigenshuti umubyeyi nkunda cyane yaravuze ngo muri teoloji bavuga ko ubundi umuntu akwiriye gutanga ubuhamya mu nyigisho mu gihe arimo arabwiriza cyangwa mu gihe ari kwigisha agomba gutanga ubuhamya bwe 95% hanyuma gatanu gasigaye ukaba wavuga iby'abandi ariko ubundi 95% nibyo abigisha
baba bagomba kuvuga ubuhamya bwabo. Niba ugiye kwigisha kwihangana, uvuga ubuhamya bwawe. Niba ugiye kuvuga imbaraga z'Imana, ubuhamya bwawe. Abandi ukabavuga nyuma, ariko 95% ubugomba kwivuga. Bivuze ngo rero umuntu wese umuvuga butumwa akwiriye guhora yiteguye ko Imana izamuhindura ikibaho cyangwa izamuhindura isomo abandi bazabasha kumwigiraho. Rero munyemere twakire umukozi w'Imana, arasa neza, ni umudamu mwiza cyane cyangwa se ni umukobwa mwiza cyane nk'uko mubibona. Rwose nishimiye kukwakira kuri Zaburishya. Murakoze abakunzi ba Zaburishya, ndabishimiye cyane. Nitwa Mutuyimana Jeannette. Yego. Ufite amateka ye cyangwa ubuhamya bwe atumvanya abandi, aribwo nje kubasangiza kuri uyu munsi mubona nicaye imbere ya kamera. Yego. Kandi nzi ko buri bufasha benshi, kandi benshi tukabukuramo inyigisho, tukabukuramo gushishoza, ndetse tukanabukuramo kwihangana igihe kibi twaba tugezemo. Yego. Imana ibampere umugisha cyane. Urakoze cyane. Reka nguhe ikaze rero utangire usenga Imana, ariko mbere y'uko usenga Imana urabanza utubwire ahantu usengera, kugira ngo wenda n'umuntu ushobora kwibaza ati se uyu muntu ugiye kuduha ubuhamya asengera cyangwa asabarizwa hehe. Hanyuma jyewe nasengeraga ADEPR Kabuga Siege muri ADEPR, hanyuma bampa rekomandasiyo nyimurira mu gatsata ari Galilaya, ariho nasezeranije. Yego, niho muri ADEPR n'ubundi. Yego, ni mu itoro rya ADEPR. Yego. Yesu abampera umugisha cyane. Yego, ni karibu nisengesho rero. Mana turagushimiye, tugushimiye ko wabanye natwe, tugushimiye ko watwimanye, tugushimiye ko wapfushije ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu, kugira ngo uyu munsi tube twicaye hano hari icyo tugiye kubwira abaduteze amatwi. Ngo nubwo twahuye n'ibitugerageza, inzitane, ibibazo byo mu isi, ariko ntago twakibagirwa ko wagaragaje kunesha kwawe. Uhimbazwe rero. Yego. Ngaho dushyigikire Mana ubu buhamya, ubu buhamya umutima wanjye uranyemeza neza ko ngomba kubwira abantu bawe. Kandi uri bubwumve wese yarakomeretse nk'uko nakomeretse muri risengesho, musabiye kwihangana ndetse no gukomera uko nanjye wampaye gukomera. Uyu munsi nkaba ntekanye, uhabwe icyubahiro rero. Utwemere ntaba ari twebwe, izina ryawe rishyirwe hejuru, cyubahiro cyacu kibure haboneka icyago. Twicaye kuri izi ntebe no kuri iyi kamera, imbaraga z'Imana sigaragare. Dusenge buri muntu wese usumva buno buhamya, turamusengeye kugira ngo buri hantu hose ahagaze umuhamukomereze, kandi n'ibyo ari gucamo ubumurindiremo, kugira ngo nawe azaduhe ubundi buhamya. Urakoze kuri Imana ibyumvishije, kandi urakoze kudushyigikiye muri iki kiganiro mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Jeannette rero ubundire ubuhamya bwawe ndabizi ko ari ubuhamya bunini, mbere y'uko ukora ubukwe n'ubundi wari usanzwe ufite ubuhamya, ariko ndagira ngo unyemerere duhere ku buzima bwo kurambagizwa kwawe. Ubuzima bwo kurambagizwa kwanjye. Jeannette, abakobwa benshi babavuga butumwa muri ADEPR bikunze kuvugwa yuko batinywa, cyangwa se abasore babatinya cyane bitewe n'uko bavuga bati umukobwa w'umuhanuzi nk'uyu, umukobwa w'umuvuga butumwa nk'uyu namuhera he, byagenda bite? Wowe ubona umeze gute, byaremeze bite mu buzima bwawe bwo kurambagizwa kwawe? Noneho mu kurambagizwa kwanjye nakundaga gusenga, njyewe nkunda gusenga yego cyane, ariko noneho nkunda gusenga kandi noneho nkanakunda kubyina. Yego. Njye nkunda kubyina cyane. Ariko ikirenze kuri cyo nkakunda no gusenga. Yego. Yumve neza. Yego. Hanyuma njyewe nakuze nsenga. Ariko nanone narirukanyira aho ngaho ntago mvuga ngo nakuze nanone nsenga, ahubwo nkibigeramo nibwo nasenze. Ariko ubuzima ubundi nabayemo ni ubuzima butoroshye, ubuzima bwo kubaho uri imfubyi kandi ufite ababyeyi. Yego. Ubuzima bwo kubaho uri imfubyi ariko ufite ababyeyi. Ariko ufite ababyeyi. Gute jane. Impamvu nakubwira ngo nabayeho ndi imfubyi
ariko ndashaka ko zatanga abona buhamya nicaranye n'umubyeyi wanje wambyaye kuri kamera yego ndumva hari ibintu ndi kwifuza kuzabikora kuko hari ukuntu umuntu atabyumva neza kandi ngiye mba ndashaka kuzata ubuhamya bwanje ko ubwumva neza neza mbye eh kandi ndumva bizacamo neza yego eh impamvu mvuze ngo nakuze ndi mfubye kandi mfite ababyeshye navutse mu bana icyenda mu rugo yego abana icyenda hapfa babiri yego ubwo twasigaye turi barindwi yego iwacu ndi umwana wa gatanu hanyuma jyewe papa wanjye baje kumufunga nyuma ya genocide ko navutse icyenda gatandatu kwezi kwa kabiri ku itariki eshanu yego nibwo navutse hanyuma bamufunga njyewe mfite amezi atatu munda nibwo buhamya ababyeyi bampa bari kumwe bombi yego kuko nakubwiye ngo amateka arahari yego babikubwira nabo ubwabo nimbu nkunda kubivuga cyane ubuhamya ikintu cyubaka abantu iyo wabutanze neza yego kandi ubwo nkubwira n'ubwanjye subw'abandi yego neho mama wanjye papa bamufunga ubwo mfite amezi atatu munda uri kubyumva baramufunga mvuka papa wanjye ari muri gereza ariko mama wanjye nyine ubwo urumva narambyaye arandera hanyuma papa wanjye yafunguwe ngeze igihe cyo kwiga mu myaka itandatu abana batangiriraga funguwe numva hari bucemo bana ba nk'umwaka nkajya ku ishuri ntago byankundiye sinzi ubyo ababyeyi byo babapfa ko bigenda byo wenda papa yazabyivugira cyangwa se n'undi mujya yazabyivugira papa arambwira ati ntabwo nigeze nkubyara ntabwo nakubyashye numva nari muto ari muto cyane eh ntabwo wigeze umbyara ati ntabwo nigeze nkubyara byaje kuba intambara bakajya habazamo ikintu cy'amatiku n'amakimbirane maremare y'ababyeyi noneho igihe kimwe mama buri imbaraga zo gukomera papa ati nzakwicana n'uwo mwana njya nicara papa wanjye nkanabimuganirizaho hati nzakwicana n'uwo mwana mama arangije abura imbaraga zo kuba yajya kumbitsa mu muryango we kwa mama we cyangwa se kwa bakuru be ubwo arambwira ati rero ati ndashaka kuzakwica ni imbaraga nke mama wenda nanabyumva nawe arabizi tubivugana kandi no mu rugo kugira ngo ajya ansura azabikubwira noneho ati urakagwa ku nzira uragapfurwo yaba ntari kuzabona naho umurambo wawe wagize gute waguye ati kuko uransenyeye umwana ntabyo kuvuga nari mfite Brezil ntabwo wavuguruza mugani w'abantu bavuga ngo ntawuburana n'umuhamba ngakubitwa ndababazwa ndabyibuka rimwe baje gutukana ari nk'aya masaha sinzi ukuntu papa wanjye yafashe ikintu aba ngo bise foni yo mu mugongo n'ubu hano iragaragara ahantu harimo icyobo mu mugongo wanjye mugongo wanjye rwose uzabishaka niba agira ngo ni nta magambo azaze mwere kuko ameze iragaragara ka kantu k'inyuma noneho mpamvu ndi kubivuga nseka mba ngira ngo emosiyo zitaba nyinshi nkigira ariko ntabwo byanyoroheye mama wanjye arangije aramuhindukira aramureba aramubwira ati kuki utamwishe umwana ariko icyo kintu ntabwo cyamvamo nkurira mu buzima bugize gute butoroshye nararangije icyo gihe
mboneraho no kubwira abantu ko guhera icyo gihe ntigeze ngira amahirwe yo kwiga Brazil uko ngo kundeba gyewe ngira ngo sinakwandikiye se kuri WhatsApp hari ibintu sanakwandikiye bicuramye bitumvikana byumvise byumvikanaga Brazil ntago nigeze nkandagira no mwishuri no mu wa mbere ntago nigeze niga amateka arahari abantu bose barabizi mu rugo ntabwo ajye nigeze nkandagira mu mwishuri habe no mu wa mbere agenda ntabwo ubwo amahirwe kwiga nari inyabuzi urabyumva nawe ko nari imaze kuyabura aje kuyabura mpita mfata umuhanda wo kuva Nyamagabe kuvuga ntubu ngubu njyewe ngiye gucika ababyeshye nari muto Brazil nari muto tumva ko ari mu myaka 7 yego ngiye gucika ababyeshye yego ngiye kwerekeza I Kigali numvaga ko I Kigali ari ahantu barya umuceri yego numvaga ko ari ahantu barya umuceri havuga nti nubundi wacu banyima ibijomba bakanyima nibigori bakanyima neke ngiye ngiye I Kigali kandi ntingeri I Kigali nzahura n'umugira neza urumva anyihera umuceri nafata urugendo rwo kuva Nyamagabe uzi Kigali uzi Kigali uri ni umwana muto utazi ngo uri murajya he uri murava he ni urugendo rurerure nta dukweto nari nambaye ndabyuka nambaga kabutura k'icyatsi na hejuru nta gapira nari nambaye ahubwo haragatengeka mu makari kasa nk'akari ku rugo nsa nk'ukamanura ego mpita nkizirika gutya mu ijosi nkarema amakagofero mu mutwe ndangiza nkafata gutya nkajya ngenda mfashe rinye mba ndabacika ndigendera ndangije ndabyibuka naraje narashe ngeze I Butare naraye muri rigora ameza yo atatu noneho ariko mana nuko twawe nibitugerageza ariko turagushimiye Imana inyigisha ubwenge Brazil bwo kubona ibiryo Imana inyigisha ubwenge ndakabo bagato ko kubona ibiryo ikankubwire nta soni mfite uzo kuvuga buno buhamya nuko ntazo kuko burya iyo tinya kuvuga buhamya ntabwo wahuye nabwo Imana inyigisha ubwenge bwo kuba akabo bari kunyigisha no kugira ngo nshake ibyo kurya ndavuga nkajya mfata ziriya avoka avoka urazibona ziba zahiriye mu mifuka bagakuramo barunda hariya noneho barangiza bagahita nanone bafata ngafata ya mashu nanone babaje bajugunya hariya nkaha ngaho urabona imasa kuhamena utuzi imyanda yose iva ku gasima ngafata ivide na ya mashu akavide ngahonda ya mashu wenga yahonda kugira ngo ni ibintu turahiye kuna twahiye kora kuyahonda ndangije ngahita mfata azavuka natwa dutoki dusana bitudakarabye ngahita mfata azavuka ngahita nshyira muri yamashu ngagiye ngire gutyo n'udutoki gutyo zavuka zigahisha yamashu Brazil narabiriye birantunga reka nkubwire ibintu abantu batubwira ngo ari ibiryo urwara ubwangati numurengwe numurengwe pe narabiriye bimbeshaho Imana igisha ubwenge narangiza kubirya cyangwa se ntanabibonye nkagenda abadamu bacuruza mu isoko ry'ihuye nkwabazana ibiryo saa sita nkagenda nkamwitsetaho nkagutya akama turya akajya mbwira ati ngwino nguhe akansigira n'uyo kurikirikana ugatanda akansigira ku biryo nkarya nkarya nza guhura icyo gihe umuhungu uvuye kwiga muri kaminuza uhetse igikapu abona mvuyemo nko muri rigori nkaho hepfo andebamo mbona arahagaze ki afana higikapu inyuma rongera aragaruka ati durakana andebye abona ndagakobwa ati ngwino nkubwire nturambaze iki se ndi murambaze iki ubwo impa amafaranga niba ushaka mpa amafaranga ati ngwino nkubwire abafasha umugati niba ari we yaraguze ajyanye wabo ati ngahakira umugati ariko mpa amafaranga ati ngwino tuganire ati waturutse ndamukana ko ushinzwe iki urukumbaza iki ati nose kuba maho
ndakamubwira gutinda mu kigeragezo usa nacyo pe tinda mu kigeragezo usa nacyo imvugo namusubizanyije nta kijya gupfura ifiti nta na discipline ifiti ako ndavuga nti okay ndamwita abanyihera umugati maze kurya ibyambaje sana nabimusubisha ese ni mwihorera nigira gusyaga byo cyo gusyaga cyarimo kindengana harimo arambaza kandi ari bunte ku muhanda Brazil ari bunsige kandi nge ndashaka gusyaga n'ibyo bintu biri buhure wowe ntabwo biri buhure ibyo nikumbaza utari kandi mfite gahunda yo gusyaga ntabwo ibyo biri bukunde e nuko ntera umwanya uri kumbwira ntabwo biri byumvikana eta nigendera arandeba ariko mbona zungurije umutwe umuhungu araje aravuga ngo yewe ngo mana ngo uzamurengera uriya mwana w'umukobwa ndegendera ndenga ubwo bukeye ndongera ntekereje umuceri ntekereje umuceri Brazil ndongera mfata umuhanda kanya mfata umuhanda ndavuga tubungubu byanga bikunze ni Kigali kandi nzahura n'abakire bavuga ko Kigali yabo bakire bazanyihera umuceri umva ni ibiryo byiza umuceri ngwano ni ibiryo byiza umuceri ndongera ndafata umuhanda ndaza Brazil naragenze kaburembo kugezaho uturenge twagiye turabyimba kubera gushyuha kwa kaburembo amazi akajya turikira hehe mukire muri kaburembo bigera aho niga ubundi bwenge ariko ntago nari kubwiga ahubwo n'Imana ikwigisha ubwenge bwo gufata iyi mivovo nkayikoramo inkweto hejuru nkahita nshubikaho utundi turere ariko ndakomeza ndagenda kugeza aho nafashe imivovo ndayica myinshi mbwira umuntu w'umucyacu uramuhinga ku muhanda gutya kuri kaburembo icyuma arangije arambwira ati atesa kuhetsa imivovo myinshi ariko nawe ntuko yambazaga ariko ntiyarimo yigiza nkana yarabibonaga ndavuga nti uyu urajye umara kugira mfata uwundi ndagenda Brazil ubu buhamya mfite n'urugendo rurerure rw'amateka kuba umbona ngeza ni amateka habaye imana ni ukuri habaye imana ku buzima bwanjye Imana irandengera Imana ibana nanjye irankomeza ndaza ntabwo icyo gihe nageze i Kigali naraye i Nyanza ndakomeza ndaza mana we ngeze Nyanza ndacumbika abantu banga ku muntu yanga kuncumbikira ariko nanone nibonera rigore ndiryamira nta nimbwa yamutse nta niki ndiryamira umuntu Imana yavuze hiramurinda buryo uzamwitondere muravuzweho n'Imana ahura na byinshi ariko Imana iramwikomeza ndakomeza ndi ndonya ndabyuka mu gitondo inzara nyinshi umubabaro mwinshi kigeno no ntyamye muri iyo rigori imvura iragwa nyinshi yari rigori inyuma hasi harimo nk'icyo kuburyo amazi agutemanywe tugwa muri icyo cyobo kandi ntuvemo cyo tukana mbona amazi yangezeho nsohoka niruka ndampagarara munsi y'igiti imvura iragwa meze gutya nijoro agirira umubaro mwinshi ariko ndangije narumara ndakomera nta kindi nari gukona se ntaho nari kuririra nta muntu wari unyitayeho n'uwari kukubona wese yari kubataka kara n'ugacumbikira karakwiba nakaki nakabo karibu kwibye kuko nasaga nimbo ese tuvuge umuntu nakuvuga ukuri niko usa naba kushonje ubushonje ntago warekara ama rwose kiba kuvuga kiba ari cyo yewe ntago njya ntenganya abantu ubwo uko bambonaga nuko bari kumvuga ndangije ndaza ndabyuka ninjyama mu muhanda ndavuga nti Mana wampaye imodoka ikangonga basi umupolisi aba yambonye uhagaze mu muhanda hepfo yanjye mbonaje yiruka niba bavuze ati karakana n'agasazi niba bavuze akaguye mu muhanda kubera igicuri niba bavuze ati bura ni uburwayi karwaye imodoka igiye kugonga biranyumira mbonye aje ndabyuka ndiruka ndavuga nti buriya bigiye agiye kunkubita ndabyuka ndiruka ntiyankurikira arakomeza ndeba uko ndenga inyuma arandeba aranyihorera ariko mfite umubabaro Brazil mfite umubabaro n'ukuri mfite umubabaro mwinshi pe ndakugendeye ibyo ndabiretse ibyo ndaje noneho nafashe umwanzuro umuntu ampa ibiceri 400 amubiceri 400 sinanavuga ati arambwa ati ngaho none namuganirije tica hariya wowe icire hariyo ndabona ibiceri 400 nimba itagesha ntago inzara iranyica
kamanje kwigurira amandazi cyangwa ibidiyo ndabyire ndaza ikintu ngorera gura senkani ndavuga ati ibi bintu ndaza ubujye ari kugura senkani irahenda ahubwo reka ngureme ibidiyo 10 bidiyo byijana ni 10 ndabigura gura bya 200 mba nkubise hari umuntu wari wampaye igikote w'umugore ucuruza mu isoko ucuruzaga ibintu by'ibitoryi igikote ngo nje nifubika mbe kubitamo inzarira gye ndya shituraho kama nongera nciture hakana ndakomeza burazi cyo gena narengeze Kigali naraye ngeze Kigali mana we bona ni igisubizo we ariko mbona ngeze Kigali mbona ni igisubizo none nabone abantu bahita beza avuga uyu nguyu nubwo atangiriye impuhe ariko uyu nguyu arazingirira nubwo yatangiriye impuhe ariko arazingirira burazi uzu umuntu wangiriye impuhe n'umusirikare ukorera igihugu niyo muntu wangiriye impuhe cyangwa ndi ku muhanda ati yazikugiriye aterera yazingiriye ndi ku muhanda mbona imodoka ya gisirikare iraje bana beza cyane rwose b'umutima utuje ati ye mwa uvuye he ndamubwira ugira ababyeyi ntabugira sina nabazi wabyumvisha kurigiranya handi wambajije ngo kuki wabaye impfubye eh none subundi mu byo uvuga ngo nibakwica ubwo ari umubyeyi ee cyakoza wenda ubu ndabashimiye kuko bamfukamye bakansaba imbabazi n'ijuru rikampa imbabazi zo kubababarira aho bari rwose ndanabakunda nibubahwe noneho imodoka baticara mu modoka negira buri gada kicukirwa nyisirira mu kigo nigumira urabyumvishije ndahaguma ndagenda ariko kuko bana mu muceri cyo gihe ee cyoje banampaye umuceri ninjoro ndabyibuka amaze kuhagera banyihera umuceri umuntu umusekanwa arambira ati rego uri umwana wacu ntugira ubwoba nta muntu uri bugukore uri umwana wacu bagizanirira umuceri umva n'utuntu turyoshye mu kanwa rwoze nari ntaranabonaho umva n'utuntu turyoshye cyane umuceri n'ibishyimbo n'utudodo umva n'ibiryo biryoshye ndavuga nti mana rwose nta kutagize ee ubwo abandi bambaza ati none se bagukuye hehe wabwiye umudamu wawe ati uyu mwana umumenye umudamu ati bose babagukuye ntari kurambaza iki wabanjuka mu biryo ngahaga ee ndamwihorera numva nta ntago biriwe kuvamo ndabireka urumva rero nanone nihusa kuko ubu buhamya ni burebure cyane nshaka no kuzaba abantu neza ee kuko buriye hari icyanzinduye ndaza nsohotse mita nibera marini hano nyabugogo aha rwose Brazil narasyazi nambuye abantu inyanya ntambuye abantu ibitenge karahafu gikondo yari mfite urwumva yari mfite mana we ariko mana uhimbazwe pe imana ihimbazwe n'ukuri mana ishimwe iduha n'imbaraga zo kubivuga ubundi harabo byananiye kandi bagatinya kubivuga ariko kandi barakoze ibirenze ibyo twakoze imana ibana nanjye ibana nanjye ndakamarini umuntu wese tunavuganya akambwira ibaka yatangira kumbwira ibibazo bye nkavuga nti banza wowe nguri udushyimbo n'akarindazi hano n'agakoma hano ku muhima sibyo ubundi byumbaza turabivugana ubwo nabaga nicaye kuri za ntebe z'abagenzi ati byumbaza turagira gute turabivugana ati ko nta gicane mfite ntubwo nta gicane mfite nta kintu wigira ikintu mbaza mbabarira rwose tubyihorere kuko Brazil nta kintu cyari cyambesheje tugatinya kuvuga ibintu nuko nabona ikintunga uri kumva nuko nabona ubuzima bw'imibereho yanjye nkabona gusyaga nkabyuka njya kwa mutangana gusyaga nkabona icyo nirira nta kindi nashakaga nyihera amafaranga cyangwa ugende niba utanayamaye ungurira udushyimbo n'akarindazi hariya ubuzima bukomeze ubundi mukanye saa 8 imodoka ziri gupakurura kwa mutangana mbyuke njye gusyaga nibyo nta bindi umuntu wambwirije agakiza yakambwirije nicaye kuri zira ntebe z'abagenzi yarabanje ndamuyabanze arambwira ati ye mwana waturutse he ntibanze ungurira iki akakinguriraho umukecuru ati nanone banzu akatumbwira ati ngaho mbwira nti ariko rero ntibanze ijya kungura umupira nifubika imbeho iranyisha ati tujya nde haranywa kugurira akawungurira ati nibyo ati none ngaho mbwira ari atanu waturutse ntego ariko nawe ugira ibibazo byinshi da kuzura kumbaza nturabizi n'ibindi ati banze kungurira amata ati tugende nturabizi n'ibindi banze umuye sharupe wifubitse njye ndara nyiroshe hano atakira
urazi hari abantu batwihanganira hari abantu batwihanganira akabati ndihanganye ndamubwira no kenti sawa urakoze niwe muntu wambwirije ikintu bitagakiza kandi akambwiriza afite imbuto nziza ibyo musabye akabimpa akanabikora utinye umuntu wanjanye mu rugiwe urazi ni ikintu ngiye kukubwira no kuri kamera utinye umuntu wanjanye mu rugiwe mfata umufuka w'ibishyimbo mifuka y'ibishyimbo ye ndayigurisha ako gusobora mari n'ujya biroroke ndayigurisha ndangije nsubira muri gare kuba imbobo azana n'umuhungu we kunshaka arambona arambira ati mwana wanjye ibi bibaho babandi bakugira ngo nazanye umunyako hari abantu bavuga ngo basanye umunyako bavuga ati baraya yarawuzanye koko arambira ati mwana ngo ino dutashye ndavuga nti uyu muntu ntagiye kunyica ntagiye kunkubita ati n'ukuri kw'Imana ati n'ukuri yasangiraga hari rubona bona adepere rubona bona ati ngwino ngwino rwose nkujyane mu rugo garuka atekereza ibishyimbo byo nagurishije n'amafaranga bampaye imifuka ibiri y'ibishyimbo burezeze kuba bampaye 12 y'ibishyimbo yagiye guhinga ngo asize mu rugo ariko arakomera ariko arihangana ubimije arihangana ansubiza mu rugo ambwiriza agakiza keza keza kandi anyerera imbuto arihangana aravuga ati niba koko ari umunyago w'Imana ndanye icyo usaba ndakiguha ariko ngo kureyo reje yarafashe nko kufata telefone ukayiformata aformata ibindi ntekerezo zose nari mfite mu mutwe z'ubumarine araziformata zirashira zirashira pe araformata bikuramo ambwira ko Yesu ari umwami ambwira ko Yesu ari umuntu utanga amahoro ambwira ko Yesu ari umuntu utanga gakiza arambwira ati ngewe ndi umupfakazi mugabo yapfuye anzigira abana 9 ndabareze barakuze maze gushyingira 6 sigaranye 3 nabo ndabashyingira ati nawe nzagushyingira ambwiriza ibintu akajyamo ingero menga n'ingero z'ibitera zimpaye kugira ngo yumve ko natuza umutima ariko ankomeraho Brezil ankomeraho rwose ndakomeza niga igice pe ntigira hehe muri angirikani ndabatizwa ni rwose ndaje kubatizwa nkajya ntangira kuririmba unzi kuririmba Brezil nzi kuririmba pe ariko rwose ndavuga ne oya nta mpano ufite yo kujya muri korali ndabyihorera ndicecekera kajya mbwatujya muri korali y'abana ariko ntimaze no gukura ntimaze gukura jya muri korali y'abantu uririmbe genda nkaririmba ariko se nkaririmba ariko ntumva nyine ntashaka kurimba mu makorali ahubwo nkumva ndashaka kuririmba indirimbo zanjye ku giti cyanjye ndicecekera ariko nkamwubaha kuko yanyereye imbuto mutima wanjye ukishima kubw'ineza we yangiriraga kandi no kunyihanganira ko ariyo maze iminsi mbwira abantu Imana iguze n'umuntu kwihanganira mafuti yawe ufite Imana iguze n'umuntu basi akwihanganire bituma ugera kure nawe bigatuma wakomeza undi muntu hanyuma hari ikintu wambajije cy'urugendo rurerure ngo nicyo twari turo kivuga ngo utaraki warambagijwe gute k'umukobwa usenga atinywa kandi ko yubahwa yewe icyo kintu wambaje kiroroshye kandi kiranakomeye umukobwa usenga arubahwa ndetse aranatinyitse ikindi n'umuhungu usenga nawe ntumusige aratinyitse kandi aba nawe yubashywe Brezil nahuye n'umuhungu mana imfura imfura urasizi umuhungu se basi utavuga menshi uramuzi witonda ungana gutya umureba usa neza uwo niwe wa mbere uhereyeho umuhungu twakundanye bwa mbere twarakundanye tumajije gukundana mu gihe ndi kubyigaho nyine kugira ngo dutegure umushinga w'ubukwe umuhungu mwiza rwose yego ufite imodoka yego yemwe ubwo nuwo ndi bugereho kukubwira nawe aramuzi aramuzi turakundana akajyambwira ati ariko ariko mbona ari ngo nduzi no kubyina none se ijambo ryamfashaga ahantu hose ku bantu bose tuziranye ni ririya jambo rya Petero na Yohana basanga kira kirema ku irembo ry'uruzange ryitwa ryiza ni ijambo rya rimfasha n'uyu munsi nicaha rirafashije uburyo baje iyo ngiye kuryigisha mbanza kukubwira nti ukeneye ko Imana iguhuza n'umuntu
ugukorera igitandukanye n'icy'abandi bantu bakoze kuko nakora igisa n'icyabo bazavuga ko bagitangije eh ubwo ko bari abantu bo baravuga ati nta feza n'izabo dufite nta mafaranga dufite ariko aho twagusanze ntabwo turi buhagusiga yego eh ubwo rero amfasha tuzaryego butaha noneho umuhungu turakundana ajya ngo atari ko rwose nanjye ndumva ashaka kukugira madam ndashaka kukugira madam nshaka tubana ndamubwira ati nta kibazo ndamwemera nta kibazo tuzabana ahubwo atari ko yewe rwose mu rusengero nibyo nzahaza ari umethodist ndamagiza gara mu meto yego nta kibazo kubera ko mvuta yawe ndayemera nagaciro kakiro ko ndakatanga yego ntuzanyimukira rwose nzakwimukira muri ADP yego nzagusangayo ati nta kibazo ndicara ndamubitekereza nubwo nta kibazo yego ndaryama ndaryama ndangije mbona umuhungu inyuma ye harimo haramusa nk'amukururukaho inzoka nini cyane uryama ninjana none iyo nzoka ngo nkashaka kugira ngo nyikubite muveho okay ndasenga ngaho nari mpagaze akamagaze nkari mu mafero uje ari kwaka cyane mbona inzoka imuvuyeho ariko ngo arangije ngarahita arambwira ngo yewe mbona nyiri nyibwirira gutya ngicyo nkurikiye una amavuta yawe ariko ngo nitumara kubana ngo nge ntuzambaririzeho agakisa nuko ndaceceka ndatuza ndamwihorera noneho umuhungu turakomeza turakundana ntabwo namubwiye nabi mana yanjye nabo ntiyambwiye nabi abantu barabeshyira nyiko ntiyagize ambwira nabi yego arambwira ati rero Jane nzaza kugusura wumve nzaza kugusura yego nabaga igikondo hari anango muri noneho ndangije ambwira ngo nzaza kugusura ubwo nari ndimo akantu gatoya none nacishamo nari naramaze guhura n'uwo muhungu we uwo muhungu wundi tutaramenyera turanapanga ibyo kubana ari we wongeye kugiraho mukanya nawe duhura yaje kunsura barahahura ndose mu modoka araparika undi nawe yamaze kwicara muri salo ariko uwo nguwo kandi ntabwo yari yigeze ambwira yuko ubwo uwo wa nyuma yaraje kubimbwira kwa nkunda ariko yemwe ntari nanabizi ko aricyo kimuzanye yego ndangije umuhungu arasohoka ubwo yaraje no kunkura anniversary nuwo yarahari n'ibintu yakwera mu muhanda anzaniye n'inkwano ya miliyoni kurumba abantu bakundana baragandira bakabwirana ubuzima nkumbwira ati jyewe ukomba muri uyu mugi ni ukuno bimeze gutya na gutya aravuga ati jyewe ndekanya kuzanira amafaranga miliyoni ubu yabitse mu gihe nujya guhuza abantu baba nk'imiryango wenda nk'uko nafata nkawe nkakubwira ati uzaza umuhagarare muri ibintu uyu n'uyu mwese muhagarare nk'abantu banjye nubahuza abantu nanjye nzaza ariko amafaranga yawe ugize gute uyabitse ejo ntazanayabura mujye njye kuyakira ntumva umutima uranze ubwo wundi waje kunsura nawe ahagaze kuri geti nk'ahantu rwo hararangaye arimo arareba wa muhungu ukuntu agiye kumereza amvirope y'amafaranga nawe umuhungu n'ibintu yakwibyirira rwose nawe kugira ku miliyoni yayibonye rwose bagiye kuyima ndayifata nyijyana mu rugo kunte umuhungu akicaye imodoka ndayabara gutya andengereza n'ibihumbi byo 200 bya fanta ni miliyoni yo kwereka ababyeyi ayo ngo naya fanta anguriye namwemeye ndayabara nda wa muhungu waje kunsura reba ndayabara sana umunani mu 200 umutimuranga noneho aza avuga ati yabo namenye ko warufye n'isabukuru reka ngukorera na anniversaire ariko mwe n'abantu batatu mu modoka mutima nanone urangura kumeza uranga naramubwiye nafashe ya miliyoni na 200 ewe ngo muhungu twakoranye ubukwe ejo bundi duhara rabese ndabana amafaranga kumenya uriya muhungu ndamubwira amafaranga uko uyamaye uyagumanye ndabizi uri umuhungu uzi kwizigama
kandi wifata neza ntago wagiye guri no modoka utazi kwizigama yabike uyareke umere nk'uwa yampa ariko wagenda yabike aravuga ati nibyo yafatara yasubirana arigendera none ahubwo uwumve ikintu cyatumye uwo muhungu nta kiri impano ye nizanzuze nagize gute na narose eh rose ndangije nuwo ngo ndebye ukuntu uwo muhungu yitonda nubuhamya mugenzi we yampaye waduhuje uwo mukobwa ambwira ati nuko redi ntacyo muzi nangi yomba ntarahuye na kanaka tuba tubanye ubwo nti mwana ko nduzi yitonda koko deka tute tubijyanira rimwe eh uwo mwakundanaga umwarakundanye neza ariko utubwira ko haje kuza makabazo umurose ugasanga ukamurota ho ninzoka uwo wakabiri we mwari mwaramenyenye gute ese kuki bose bahuriye mu rugi wanyi cyarimwe byagenze bite byatewe niki reka duhere ku kuntu wamenyenye no wakabiri no wakabiri uwo wakabiri nafite umuntu twakundanaga gusengana w'umuhungu yego aza kumbwira ati jyewe nkunda na n'umukobwa none abako uwo muntu barashaka ko turi busenge fatiri bufata ibihe byo gusenga yego ati kandi nabana na profesa nkamukwereka okay ni byiza noneho mu gihe ndi kumwe n'uwo muhungu ngira ngo nanabakiriye wanje cyo gihe waho nabaga yego nawe bwe ntoke nta kibazo gyewe mukekura hari muze dusengera mu rugo niba vamukaza amurutse mu mugi nango murimbo ni ntago ari ibintu bigoye muze dusengera mu rugo iwacu baramanuka noneho wa mukobwa w'umushuti wa wa muhungu nanje wambwiye ngo dusengane ari bunyerekeshe ariwe ahitararika wa muhungu nanjye wuwo twamenyanye ahita ramurarika ati edi tugiye gusenga no tugiye gusenga nubishaka uze tujyane murarika bahagera mbere undi nawe ahagera nyuma uwo muhungu none se uyu ni washari wawe se ati yego atari ko twararitsa n'undi muntu witwa Edward uri inyuma ari buzi nta kibazo pfa kuba ari gusenga ni ugusenga ati nta kibazo ntago turukumira abantu basenga se turabakumira ati namuraritse ni nta kibazo pe urumva umwumva kwakira abashyitsi n'umuco w'abayuda cyane ndimo ndashyashyana nshaka ko nakira abashyitsi ari bavuye mu kazi dusenge aricyo twamaze kwiyakiriza mu gihe ndi guhisha ndi kubona ibintu ubona we babavuye kumufata ku muhanda baraza turasenga tugira ibihe byiza dusenga amasengesho rwose atari ubutesi tubwira imana turimbika imana ati nzabagirira neza nibyo icyo tuba tugushakaho nzabarinda nzabaha ubwenge nibyo mana uhimbazwe ubwo abandi barataha turangije gusenga mu masaha nko masaha saa cyenda gutya twari dufunitse kandi baritayira batwari benshi mu rugo abaryama bo tujyama na turaryama ngo nawe arigendera bukeye mu gitondo hari nk'amaze nka saa munani urumva naryamye bukeye ntinda kubyuka maze kuba nka saa munani mu gihe mbyutse mvuye muri dusha nsanga telefone yampamagaye nawe ati yewe ati ni wa muhungu ati mwasenganye yego ati ati ndagira ngo njye nkubaza amakuru ngo usuhuze ni byiza ubundi abana b'imana bagomba gusuhuzanya urakoze yesu aguha umugisha ndabyihorera ndangije uwo mukobwa sheri wa muhungu aramumagara mbwira ati jane ariko nshaka ko nabonye umwana mwiza nabwo ntabwo wamenyana n'uriya muhungu ndahita musubiza ngo nzakubwira nituhura tuganira amaso ku maso umuhungu arakomeza akajya mpamagara Brezil nicaje uwo mukobwa ndamaze ambwira uramuzi uyu muhungu noneho Brezil ni umuntu wito nawe muhuye rwose n'undi wese bahura
nabwo wamenye ko ari wi uhemuka gutyo arambwira ati nukuri njyewe mbona ari umwana mwiza numukaga nuko yivugira ntacyo muziho nuko rwose ndabaza abantu ati nta kibazo ntacyo tumuziho nta kibazo ngo ndamukunda pe ndamukunda rwose tari iby'inyuma kandi umuhungu arambwira ati nta kintu na kimwe ngira ariko mubwe rwose mfite umutima ikindi ntago ndi umugabo wumva natunga urugo rwanjye rukagubwa neza Oya we yaraje kunsura bisanzwe Nuko uvuga ngo uwo munsi giye ntago nabitekezaga kuko nta muntu unkorera anniversaire nta muntu unzura nkorera anniversaire nta nujya nungura ini ari keke ndayigurira nkayikatira naba turi kumwe nkahita mfata telefone nkashyamo indirimbo za anniversaire atumeka kuri bafure gatanjya mutuma ngatavuga ati happy birthday to you Rumba, munsi wanjye w'ibyishimo nkahita mwiremera. Uko niba ntawe ndabona uwundemera nanjye ngomba kuwiremera kuko nyine. Ugomba kwinezeza. Ugomba kwinezeza. Ukanikunda. Kanikunda. Noneho ibyo sinabitekerezaga. Umuhungu arambwira ati ariko ndashaka kuza gusura twarasenge tugirana ibihe byiza. Ni ukuri uyu munsi ndumva nta gahunda nyinshi mfite nzaba ndi mu rugo uzaze kunsura ntabwo rero ngo twakundanaga nari nzi gahunda ze kuko yambwiraga ko arimo anakorera Nyagatare yego yagiye Nyagatare namugani nta kibazo uzansure ndanavuga nti wenda birashoboka ajya wumva muri cyo gushakira ushobora kuba afite n'icyifuzo bati basi ubwo twasenga tukajyana ibihe byiza mfasha gusenga yego umwanya wo kuzaza kundeba yego araza rero mu gihe cyo kuza ndamwakira turaganira ndamubwira se wowe usengera hehe maze igihe kingana ati iyi ndi uwa kera tumuntu ufite imyaka 36 se kumva narakijijwe ati kandi maze imyaka igihe kugira ukora cyane rwose abwira korari bwo aririmbamo abwira arambwira ndavuga ko uwo mukristo ndangije mu gihe turimo tuganira bigezemo nka hagati ndi hafi no gusoza ngo ataye kumusengera isengesho ryo gukira ngo amusezerere ataye mbura telefone irampamagaye bite ni byiza uri he ndi mu rugo aho wagiye ntawo nagiye ndi mu rugo okay soka kuri gate mpagaze ku gipangi wanyu ndasohoka nacyo nishinzaga ndasohoka biti ni byiza amakuru ni meza ndamubwira ntari ko mfite umushyitsi kandi ni umusore ari mu rugo kumbi wa musore nawe nisize mu nzu yicaye arimo arandebera ku gipangu nawe arimo areba ibyo tuvugana n'uwo ngo mu modoka ntabwo ari bigeze kubigiraho ikibazo kuko twari tutaremeranye umusore aranyibwira nyine ariko kumpereza mu mafaranga ngo ati ubu ngubu nshingiye uko nkuzi n'uko nkubonye n'imisi tumaranye ndemera mpamanyije n'umutima wanjye kuguha amafaranga y'inkwano gita umutwe ahita hazamo zanzoze narose ariko narabiranze mvuga ngo reka mbanze mbisengere nabyanze mvuga ngo reka mpite mbanze giye ubwanjye mbisengere ndabona amafaranga buyasubiranye mbabarire rwose nzakubwira umunsi duhure ndi kumwe n'undi muntu mu gakiza tugiramo basaza bacu benshi nzanamagara musaza wanjye aze duhure aya mafaranga ayakire agende ajyane kuri konti mu gihe cyo gushyingirwa azamenya ibyo nkeneye ayazane nta kibazo yabigizeho ese yifatira imodoka arambwira ati ndakwizeye nta kibazo cyawe dufitanye rwose nzi ko utarampemukira ahita yigendera atungiye mu kazi ati none rero hari abantu bari buzano nimugoroba sinanabikubyishye iyi keke yitware mu rugo keke narayakiriye ijya mu rugo yo ugendure ntuyipfundure uyireke gusa ndigendera mu rugo mara hageze wa muhungu arambwira ati ubwo ako kana ngira ngo nagize kukubwira yuko n'amafaranga nafashanganya mu rugo nkareba uko angana narayabaze nkareba uko angana nayo baranye n'uwo muhungu wo ngo arayaza nawe abibwira abantu ati nubwo namuhemukiye ariko yanze n'umuhungu wamuha amafaranga menshi kandi ndeba kandi si
nani cyaka binagejeje mu cyo kumuha yari yamuhaye ndavuga nti ntacyo umuhungu arambira ati ngiyewe ndagukunda ikindi kandi ari ngufite hamakuru umfite amakuru wowe ayahe mpamo n'ibintu nka bibiri menya amakuru wari umfite ati ari ukuri ari uko twasenze imana yabimbwiye kera ari abantu bose mwari muri kumwe nari narabubonye kera ndaceceka ndavuga nti nta kibazo ubwo bimeze neza ndakugendeye ndasenga ndasenga ndabyibuka nari nagiye gusengera mfite mu mashyuzi cyangwa ko umuhanuzi aturuka nkari arambwira tumba rero nakuvanye mu cyiciro cya mbere ngiye kugushyira mu cyiciro cya kabiri ikindi biragusaba kuba maso ibya mbere si byo bya nyuma ibya nyuma bishobora kugira agaciro ku bya mbere mpita ntekereza kabiri ndavuga n'ibintu ati ariko kandi ashyiramo akantu arambwira ngo noneho ngiye kuguha andi maso atandukanye nawe wari umfite mbyumva igice sinahitamo umuheburayo cyane ngo ngende cyane mpite numva ko ari ubuhamya bundi ngiye kuremerwa ndavuga nti ntacyo ibintu imana ibirimo uwo munsi burezi nibwo nahise nemerera wa wundi uwo munsi nari namaze kubisubiza nyarambwe ntigikwari ndavuga nti ubwo imana imbwiye ko ibya mbere nta gaciro ibya nyuma aribyo bifite agaciro urushya nzi nta muhungu bya bindi yambwiye nibyo wenda kuko nabwiye imana ntuzanyereka ikimenyetso mfata igihe cyo gusenga ndagifata ndagenda gusenga byashatse kubabira ndamwemerera aranyibwira ndamwibwira mviye hasi kugera hejuru anashaka abantu bahumva wemeye umusore ugendeye kuri ririya jambo kuri ririya jambo umuhanuzi yavuze ngo imana iguhaye amaso mwiguhaye ane maso ngo imana impaye kongera kureba cyane kongera kureba cyane noneho namwanga ibya mbere nta gaciro bya nyuma nibyo gaciro wumva yuko ibya mbere ari wa mushere wa mutima wamfashe yego noneho ahungaho umbwiye namaze kubitekerezaho ndavuga ibi bintu nibyo ariko kandi hari akandi kantu nagendeyeho ku mwana mbona yitonda ari umukristo wo mu idini ryacu rya ADEPR wabyumvishe ndavuga ni umukristo wo mu idini ryacu rya ADEPR ni rwose noneho n'abantu mbajije babo bakampisha ntibambwije bakambwira ati ni ukuri nta kibi twibuka turamuzi ni umukirisitu ndavuga ntoke uyu niwe sawa ni uyu w'iwacu reka mfate uw'iwacu ntacyo atuje acecetse yego umuntu mwasenga none kandi noneho n'umuntu twari turi kumwe wamumpuje nawe ni umuntu twagiranye ibihe byiza yego ubwo urumva nandi ndimo mu rukundo n'uwo muhungu twamenyanye n'uwo mukobwa muje n'uyu muhungu bari mu rukundo n'uwo muhungu nanjye twari tuziranye kuko ngo ngende n'inziranye n'uwo muhungu uwo mukobwa wundi n'uwo muhungu bari baziranye nanjye n'uwo muhungu tuziranye duhura gutya turabisikana uyu muhungu n'umukobwa buri muhungu n'umukobwa twaturutse impande nyinshi twabyumvishe ufite amakuru burezi igihe cyarageze maze kumwereka inshuti kumwereka itorero abantu bo mu itorero tujya mu mushinga witwa ubukwe tugeze mu bukubo ariko se hari aho watubwiye uti muganira mwaribwiranye akubwira yuko ari umuntu rwose twaribwiranye arambwira ati ubu ngubu icyo mfite ndagifite ariko kandi sinkunda ibintu byo mu kavuyo mbese kuko n'umuntu aravuga ati igihe ndiyubashye sinkunda ibintu bijagaraye yakubwiye ko atunze iki yabaye hati ameze ati ngewe arambwira ati ngewe uko ndeba urabona si ndi umwana ndakuze ndakuze kandi koko wareba umuntu w'imyaka 36 arakuze ntago ari uruhinja kandi ubwo ufite muri 26 ngewe ubu ngubu tuvugane ejo bundi nuje 27 ku itariki ya mbere urumva arakuze ibyo arimo arabizi nta mikino afite yego okay turibwirana mubwira ubuzima bwose naguhereyeho ndamubwira ngo ni unabayeho gutya ibi byose nabinyuzemo kugira ngo ngere hano ibi byose nabinyuzemo
aranyibwira ngira ati yewe nta kibazo ningeze ngira mu buzima nahize amafaranga yego nahize amafaranga nubuko ntacyo bumbwiye naka kanya twabuterura umusura se wenda bwa mbere cyangwa se mugiye wamusuraga wabonye kuko nta kibazo afite cy'ubuzima twagenda ngo namusuye muri geto nigeze umusura oya muri geto nago namusuye muri geto barakore rwose benshi baba bakobwa niko bameze nago namusuye muri geto yego naba mubeshyeye yego gusa mu gihe twabashije guhura cyo kuganira nawe wabonaga nta kibazo cy'ubuzima afite nabonaga nta kibazo cy'ihunga banafite kandi noneho mu muco wabo maze kubonana n'ababyeyi be barambwira ati ibintu byose turahari tubihagazemo yego ariyo mpamvu mbwira abantu ngo ibintu tujye tubigiramo abakobwa n'abahungu tubyite twitonde neza twitonde bando dushoze kwacu yego uravuga uti ngo yahashashe cyecu baranyakira arakwishimira saza aranyishimira ku buryo niyagera taje ariko ngatineye kwazananuye yego boba aho kumbi boba barabona ku mungu yarengeranye ariko ubu bari babiziranyeho ko byasa bo barabizi nyishimira ndangije nibwo twinjiye mu mushinga witwa ubukwe none ko nyirizina hagati yo kumwemera no kwinjira mu mushinga w'ubukwe ni wugeze usenga wongera kubaza imana iby'ubukwe yewe narasengaga ubu narasenze ngira ngo nasengana gikora mu gusengera na Patrick mu biduhangira ngo ngize kora ntiyana na muzi Patrick umwe wo utagira akaguru na maso yego ngati tubonye ubukwe bwiza yanasengutse mu bukwe bwanjye tubonye ubukwe bwiza ubukwe bwawe burabaye mbese abantu bose imana yabaciye muri homye kandi si uko atari abantu si uko atareba cyashatse kuba kirasa yego bantu twarasenganaga tukajyana ibihe byiza batumisha benshi mu mugi twara imana ikakubwira ati ufite ubu kambwira ati komeza komeza yego wumva ko neza no kwa gusenga kwa bwanjye babuhanuraho neza mubyeyi arambwira ati yewe ni umudamu nawe abazabyumba kora umushumba arambwira ati jane ubu nange ikanzu mbi 50 mu kwerekanwa kwawe akira turi hano mu ishyamba bwera mvura arambwira ati akira tukaza amari kanzu nziza ndahita deshashe kubwo ubukwe bwanjye bari kuvugwa ho ariko se noneho muri ubwo muri abo bahanuzi bose baguhanuriye harimo byibura ugeze kuguhanura kuvuga ati iyo nsubije amaso inyuma nsanga uyu muntu ijwi ry'imana ryaramuvugiyemo koko ku byari buzabe ku byari nyuma hanyuma hari ahantu ndi bugere ukahumva neza hari ahantu ndi bugere tutegeze none mbere yuko dukomeza umbwire wowe noneho iyo wasengaga ku giti cyawe ko nawe uri umuhanuzi ijwi ry'imana rikakubwira riti yaba mu buhanuzi yaba mu nzozi cyangwa muke Brazil ndagira ngo nkubwire ngo imana yanyeretse imbere ntiyanyeretse hagati yarahampishe yego yarahampishe ku buryo nakubwira ngo yampishe hagati hahandi nabonaga ndi mu murongo wo gukomeza kugenda yego nepe ndi mu murongo wo gukomeza kugenda aho turacyari kumwe neza ubwo kwari kugira ngo abantu ugire ubuze kutubwira aho hantu babe babanje kuhumva kuhumva yego nabonaga ndimo nkomeza kugenda imbere nkabona itara riracyaka ntiriri kuzima yego nkabona rikomeje kwaka ntago rizima ndakomeza nari ndi mvuga ngo twinjiye mu mushinga w'ubukwe yego tujya kwerekana ukwerekanwa i Galilaya iteraniro rya kabiri ariko hari akantu nagize none nicaye mu materaniro i Galilaya pasiteri yibagirwa kuturanga yego arabyibagirwa kuranga abageni yego noneho muri cya gihe bamaze gusoza iteraniro bavuze ngo amen barisoje abantu barimo basohoka urumva baba batangiye kuva mu ntebe bagenda ati dufite abageni ndavuga ni kwacina na Yesu mu izina rya Yesu gute se bibagiye kuranga abageni abantu bashize mu rusengero bavuye muri muduka amateranira arangiye none ngo mufite abageni bizeye ko rahise nkagiraho ikibazo biranga noneho hari akandi kantu nicaye ndareba ndebye twerekanwe urabona abageni iyo bagize yego iyo abona abageni
berekana ubati gitambuka abantu byuma barimo bacuranga nta wacuranze cyuma yego ndi imbere ya kamera bazanyo mose nta wacuranze cyuma kuburyo no muri biro nabaje umushuma ntiko musho iwanyu ntabwo mwishimira abageni ntabwo mwishimira bakazana ariko se tukiri inyuma ho gatoya wavuze ko tuganira wavuze ko wowe uri umuvuga butumwa ko umunyamasengesho kandi w'umuhanuzi ariko si uwo Edouard we yakoraga iki mu nzu y'Imana ni umuririmbyi muri kora Radonashi ni umucuranzi kandi acurangira Radonashi cyamaye nka ubwo se ni gute mwari kwerekanwa none ampris ku mudugudu we umucuranzi w'umuririmbyi ku mudugudu we ntishimirwe kwa kundi tujye tubona none humva rero giye cyo cyane cyaje n'umushungu musanze muri biro nakoze nsubiza neza prosperi yasaba umugisha noneho we kugiti narashye kwa musho yego ubwo mwishimira bakazama muziko ni umuntu yabafite ikosa mu itorero murenza ariko mukishimira umukwe bw'umuntu yego nta burezi abageni batambuka niho nabonye mugatsata ko wendwa abandi bibabaho ni kimwe nabibonye yego nta cyuma bezaho gati didiridiri abageni batambuka ntabyo nabonye nta yamashye rekada icyakoze cyo nabonye nubwo bate none se aba bantu murabemerera ko batangiza umushinga w'ubukwe dore abantu bazamuye moko gutya nge wabibonye tafuka uyu muhungu afite icyo kibazo mu itore n'ukuri kw'Imana nabibajije umushumba jyewe musanze muri biro abantu bazamura moko ngo iri ni itoro rusa rya gatsata okay ariko ndavuga nti buriya wenda ibyo bugari neza biterwa n'isosi bafite impamvu bafite impamvu umushumba akubwiye nguke umushumba yarambwiye yarambwiye ngo barabikosora kuko nyuma yarambwiye ngo bazabikosora kuko nyuma ngo barango umuhungu wenyine nge ntahari bo muranga bwa nyuma ngo bamuranze neza yego umushumba ugara ikakosora ngo bamuranze neza barakoma amashyi nuko noneho ndavuga ntubwo bibaye gutya mu materaniro Adonai yaririmba mu rya kabiri kora arishye numva ngo niye koko Adonai iraririmba mu rya kabiri niheri buririmbi ndavuga reka nyitegereze nange ndebye yego mana yanjye aha ndayitegereza barinjira hima rwose ko barakore bacu bundi bararirimba rwose kumva ijoro riramanutse ko ari kose ararimba ukabona ijoro riramanutse bageze igihe cyo kuturanga nanone Yesu umwami wanjye mana we nuko nagize ubwo habe ngo korari yishime habe ngo korari nakoma amashyi vuga ati nabura erega burya niyo cyaba ari kigwa rya ariko cyawe uravuga ati dushima Imana ko gitambutse Brezi habe ngo yishime ngo ne gukora irashyingije habe ni cyakoza wenda bafite impamvu simbizi impamvu yabibateye sinzi nuko ibyabo binameze ibyo ntibibareba urukumva ndabireba ndavuga ni iki kibazo se kirimo ni iki ni nista bimeze biti ndabibura yego mwami Yesu numva ngize ikibazo gikomeye ndavuga nti okay nacyo buriya babayoboze no muri byinshi tuzababona mu bukwe yego mu bukwe sinabona bonye sinzi ariko mu bukwe ntago nabarenganya kuko nawe ntago ko umuririje umugeni utaragera ku rusengero hafi sa turasa kubigeraho ntawe wabarenganya saa 12 n'ikera ntago wabo gihagaze bagabo bajya gutekera abadamu ubwo babo ntago byakunda ubwo rero twinjiye muri uwo muhango wo kwerekanwa niho natangiye gukomerekerana kubwishya ariko ndihangana ndavuga ngo nabacu ntakundi byagenze ubwo niko byagenze cyakoze ahantu twiyakiriye iwacu mu kwerekanwa byambereye byiza by'abakota bakoze mu rusengero babikoze mu rugo abamperekeje barabyina numva gatima kanjye kabaye kabakaruhutseho bamperekeje barabyinnye mugabo witwa Habimana Bonaventure Imana imuha umugisha akubitamo icyigisho cyiza barakibyina rwose cyumva ko gifate ku mutima wanjye uraruhuka numva ko mbonye abantu hafi yanjye mbona nezerewe ndishimye cyane hanyuma ubwo si twinjiye mu bukwe uri turi kumwe ndarangiza nyuma gatoya nza kubwira umuhungu nti none ko ibintu byose twabishyize hano ku ruhande bikaba byagenze neza byo kwakira abantu
fantiri ati nta fanta ihari bibonye gutyo mita mvuga ngo rekane kwicira umunsi biro rekane ikarume nkwereke ngewe mbyitunganyirize ubwo marene wange arandi hafi n'umugabo we bavuga ati ntacyo ubwo umwana abimeza gutyo ari we wenyine reka tuhabe nk'abantu ikukomana nangije ikirori kirabaye abantu baratashye ariko mu gitondo mbyuka nkorana inama n'umuryango w'umuhungu papa we na mama we n'abarumunabe ngo mwankoreye amakosa mwambe mukiye cyane kuki mwantereranye ni gute mwebwe mu burafanta mu mugurya mu gukimu burafata kandi mwagijeje ko fata zihari zirihe ati ubwo ngubwo tuzica amande tuzabikosora hehe mu bukwi sino cyabashutse bashutswe nuko jewe ba bantu bose twasenganye aba Patrick bose nkubwira babonaga bahagaze batya ati umwana wacu ashita abantu babona rero babandi bakubiza makoti bakavuga ati sha uzabimuterere bazabikora urumva ariko twari no kubikora nuko nta kuri kwaje nta kuri bashyizemo babe bakoresheje ikinyoma ndangije uko ndicaye nkajya nganira n'umuhungu kubukwe mu meze burezi tugenda neza nkamubwira jewe mugana ibi nibi byatunganye ibi nibi bimeze gutya urukumva bimeze gutya kuburyo n'uyu munsi abantu batazi ngo byagenze gute ntabwo bazi ngo byagenze gute tuza gufata igihe cyo kujya mu murenge tariki y'umurenge iragera oya unambwane umurenge wo warawushatse nashakaga kare wushaka umurenge ati giye mu murenge ntisi nawubona abantu bagira gute bishakamo ntuziranye babo babayobozi bashaka kubancakira umurenge ati umurenge wabonetse ni Kakira ne okay ntacyo nakibazo ariko mu gusinya ku murenge nanone buri buke tujya mu murenge batwagiye gusinya ari kwa gatatu nagiza kandi kabaza buze umuntu umusinyira numwe none mu basore ugenda nabana basore bangarije abantu muziranye nibande nibangaye kubyisha kuri umuntu wagusinyira mu murenge abantu mu muntu wasakozeho ati gese naboneka uyu muntu kubambiye ko yabanye ati umuntu wa muri korali abura ababyeyi ate abura umuntu ndakacurangirwa riwe uri kuri mixer cyaba muziki bigenda bite kuburyo babura abantu bo kumusinyira ndatuza cyaka sinzi uwo yahamagaye nkaho bari hanze gutyo ati gerekana imere ngo usinyire baramusinyira tukimita nigendera njye kwitegura ibyejo bya civile mpageze numva ko ibyo bibaye mpageze muri civile mu gitondo ndamuhamagara sabwira saa twagusezera ngo saa bavuze saa tanu ubundi mbona saa tanu zigeze tukiri mu rugo namaze se bite ni byiza amakuru ni meza none se bigeze ati simbizi nanjye ubwo ariko ndaje ntisawa imodoka se wayibonye none kintu cyamboje Brazil ni ukuntu we namubwiraga nti ngiye abantu bafite imodoka ngo ino badutwara ati oya imodoka yanjye irahari kandi akamwe ko imodoka yihari nta niyihari imodoka yanjye irahari namubwira nta kibazo ngaho muze mudutware kumbi hari undi muhungu nawe wari ufite ubukwe mushuti we wari ufite ubukwe imbere hirya ye gato aramubwira ati jyewe mu musaza wa sheri wanjye afite imodoka reka nze mubwire aze abatware ariko se amafaranga urayafite ati ndayafite nta n'igihumbi afite Brezil araza aradutwara ntese wishyuye umushoferi watwaye imodoka ko atwaye imodoka y'abandi ati namwishyuye nta n'igiceri cy'icumi yamuhaye aransebeje ariko asebeje na wa muhungu wamugiriye neza wowe utwo ngo ni umushuti we amuhaye imodoka ubwo anti nkaho nawe uwo muhungu nawe asebye kwa sebwe kandi agiye kwafata umugeni nawe ati umuntu waturangiye bimeze gutya ndaceceka tugenda muri civile
kameramani ndabyibuka yantutse neza ndi kwinjira ku muryango wa civile ibintu byanyu muri abantu batira gahunda muri discipline ni ukubera iki mutamaye amafaranga kamerama ni wowe cyangwa n'undi muntu none giyewe nakubajije ngo iki narakubajije umuhungu mwakwerekana si mwavuganya amafaranga niwambiye ko yaguhaye nawe kandi akaza akambwira ngo yamuhaye amafaranga kameramani yawe yaraje mu ngoro avuga ati nangira yamuhaye akaza mutaye na kameramani aho kumbi yabwiye kameramani ati wowe uze kumfasha nuze kubwira uyu mukobwa ko nta mafaranga naguhaye ibintu bizagenda neza na mpagaye kameramani ati amafaranga barayampaye hari kintu ari kurenza sa Brazil ntacyo nari kurenzaho arabinyemerera umuhungu amaze kumubeshya mu gitondo tujya muri civile ubwo yamunye atatarampamagara rero sasara ntinyuka n'urabimbwira arambwira ati kuva wakerekanwa nta n'igiceri n'iki na kimwe nabonye none wabimbiye kiraga ati mbabara kubera ko nakubeshye bintu nkubwira abo bose nakubwiye baba bahari nabona hamagara guka bakabikwibwirira ati nta n'igiceri na kimwe nabonye eh ndavuga ntabwo ngiye kubaza umuhungu hano muri civile ubaza nyuma ku mugoroba ngira kameramani none ngwe ngwino unkundire kwamba baruka mu foto ngwino ufoto ndi kwidarapa nushaka giye nk'imwe mitenye kwishyura yimpe gusa kugira ngo itorere zansezeranye imwe izindi nushaka uziworere abafoto za telefone bazazima ama bafite ama iPhone ufoto z'ufoto neza bazama ama foto nakibaso atikora kari wowe mugeni ati ndaje atariko muri abantu babi wize uvuga ko turi abantu babi wowe ngwino ubumvegewe byo tuvugana byawe ndabyikemura wowe ngwino nkore ibyo nkubwiye ifoto yo kudrapa gusa niyo musabye ibindi byihorere mwigira na bifu ndende arasa kameraman arasa aramugasakame mupfumbatisha ibihumbi 15 kugira ngo aze kumfotora n'abantu ari twiyakiranye ndebe ko yaza kugabanya umujinya we mba mu ishuri rirerire ndarahira ndarangiza abantu bari fotoza sana nyina bari bahari ryango wabo uhari ndangije ndatuza ndaceceka tujya kwiyakira dore gikomere rero nane ubusasa bitangira neza bigaragara ku mugaragaro ndeba abantu bari bangaragiye cyakoze nagize amahirwe rero Brazil abatumishi beshi nari natumiye bari bafite amavuga butumwa beshi ntibabonetse ariko abingenzi bari bahari turicaye bantu rwose batwakiriye ara ku gisozi baramudama twakiriye ahantu heza teri tente nziza ati mfite abagenzi bari muri civile baraza kwiyakirira ahangaha aha ibyo ni sawa turabyemeye turariye turanyweye amafoto agenze neza abantu bose bigize gute bigenze neza nanjye ndicaye nti yewe wa mugabo natwadukose yari yakoze menga yarahubutse kuko twiyakiriye neza iwabo barahari mama arahari papa arahari bari mu nyirasenge arahari nabari umuntu nawe barahari umugabo wa mushiki warahari n'abandi bashiki babo nabo barahari yego bicaye aho ngaho mana yanjye kandi hagataho civile ni umusore wakira abantu civile ni umusore wakira abantu mana yanjye atariko mu gitondo arambeshya ati ndibukuzanire n'ururabo ko nari nkibagiwe ati twa civile n'urushake angera ku modoka angezeho gutya mbona ntarwo afite urabo rurihe ati ntarwo mpita mpamagara umushyitsi wanjye ukorera Kimironko ahita nkoresheje urabo rwiza rwose rwiza yo muri civile rwiza rwose rugezwe ntarwohereza toma vuba vuba barikoze vuba ariko rutarongera hambwa ati buhagaze hanze gato minota mike rutari urubo rukoherereza barongezeho isore mbanzicitse gutyo zo kutagirira muri civile kwari turi ahantu ho kuvuga ngo twitwarice turarya Brazil turana yego yego koma wamenya ko abantu twahagurutse
turigendera umuhungu asigara aho ngaho ubwo ngira ngo wenda nibyo ari kuzuza na wa mudamu watwakirye waho twatwakirye mbabwiye marene nti wowe twe twigira muri ghetto yanjye tube turiganirira ntacyo tubganira ku imishinga yagenze nuko byari byimeze ntiwumva marene ntitugiye umuhungu nawe tuba tumuhaye noneho kubeshya neza aza ati ati reka nkurikire marene ati marene amafaranga siko namuhaye atwaye mu isakame ati reka nirukanke ndebe marene amafaranga yazane ni gitama ntikintu kirawo rwoshe byo kikubwiye urabyemera ahubwo ati nago kino kintu cyahemuka no kuri nago cyahemuka eteye imbabazi mbona ati genda ntacyo ugende na marete eh brazi awaraji igukomana abarashe ari cyane marene baraganiriye iwanje bimere yaho ngaho Marina ati wakoze kutwakira watwakiriye neza ati nyina ati byose tubishobozwa na Kristo duha imbaraga. Marene nuko aramushimira ati bure nanjye ufata imodoka ngiye mu gakenye mu bintu byose turi kumwe mu bitugende duhana amahana amakuru turebe. Ubyo biraretse. Kwa gatanu, kwa gatandatu ku cyumweru kuwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu njya mu mujyi gushaka gukatisha marido. Nka saa 11 mbanza guhamagarwa n'umwana umwe nenekise kuri invitation nini mu mbura ni muri umuna wanje we azajya bitaba cyangwa amafaranga muzamunwera ni hazajya anyura yego ko ati mujye bite ni byiza amakuru ni meza uwo mwana ahamagara ati waruzi ko wowe ubwawe batazatumunjira mu rusengero ntigabaye se cyo kibazo kandi ati ntago mwishyuye ibiryo mwariye ku gisozi muva mu rukiko ninde muntu nzongera kubwiriza ubutumwa ninde muntu nzongera kubwira ko Imana igira neza ninde muntu se nzongera kubwiriza kuvuga ngo ibintu bikini bikini ibintu byagenze neza aho nahise mpagarara hano nima nkatisha marido isiranzungurukana ndi bwo mu mutwa mu Mataniya eh aramna wahita bona ko ngize ikibazo mu mutwa arankomeza ariko biranga muri cyo gukora niko telefone ndimo ziri habantu benshi parari kumpamagara marena ari kumpamagara n'abamaze kumuhamagara parati niko ubundi Edward yashyiraga kuri invitation ayinshyiraho nkandi wari pare ngewe yigiza nsa burenganzira bwo kunshyira kuri invitation ko yango bagombe kubira ngo bamuhamagara ko mwari ibiryo by'abandi mwanze kubyishyura muri civile nuko bari kibundi atangiye kunura umujinya kandi naruhari no kuri nabigizemo niko Edward nturu umujinya nkande kugira ngo ashyire kuri invitation nkanje parata banje kumpambwira ngo nimero yanje mwemerera yishyireho nari kubwo niwe yabonaga hafi niwe yashyizeho Marena ati niko barimo barampamagara ibiryo by'abandi twariye ati ibi ni ibiki koko bamamagaye umuhungu ngo rero ngo narindi kuyashaka ngo nandi kuzana nari buzaya mushyirejo none se kuri utatubwiye ko twariye ibiryo by'abandi tukaba dusebye mu bantu Brazil ubu mpagaze kuri iyi kamera isi yose bibone nabwira ubuntu nababwira ukuntu umuntu asenga kandi akanasaba bikemera we ntagaruko nagusaba gutya nasenze nabi umuntu arasenga kandi akanasaba buri muntu wose uri muri rishuri aryihanganemo mwese wowe n'ikigeragezo asenga yihangane yihangane njyewe narasebye guhera uwo munsi n'abantu bari bumutwarire ntibamutwerereye wanyumvishije fare arampindukira nambwa gute ubunda kirakora invitation ariko nawe byago babasa baguhamagare bakubwira ngo mwari ibiryo by'abandi ukuntu twasaga uko twari tumeze abantu bari bicaho ngo abadamu beza hari bangaragiye biyubashye muri gutera za rero eh turi gutera za rero twumva twishimye bamwe bari mu mwuka havuga nti ni gute abadamu bandi basebye ese basi kuki batabitubwiye tukiraho ngaho uwo mwuka utaraza bose ko twari gukora amafaranga mashakoshi tukabyishyura gikomere ndakiba pares nzukura batuke ntacyo reka wigira ngo zareka dukomeze umushinga wabo kwe ntakibazo ibintu nshaka no kubivamo nshaka kubivamo ntabishaka ndabishaka mare nati buriya nakantu kaciyemo mu buko ntabuko wabo gutagezwe intore zo abazimo bahagurutse ibintu n'ibyo bintu nk'ibyo okay ndavuga ntacyo basabaga yuko ndi umuntu wananiranye eh gutya na gutya ndabyihanganira
ubukwe kwenda baba navuga ati ah abantu nkabariya babazeranye n'abantu benshi unabavuga butumwe ni ibiki ni ibishegabo ni ibiki amazina ntakaje tuburaho turayazi ko tuyafite yego turayazi ndahagarara Brazil nuko uko imana inkoni ndazikubitwa yego ndazikubitwa Brazil ntago wowe ndazikubitwa simwe zagahato yego uce mu gitondo maze none nkumite mpuguka neza maze mugaye nti noneho ndumva ibintu uri kumbya ntari kubyemera yego umfasha jewe mbwa nti basi mfasha mfasha dua nyereka noneho ibintu ufite rero yego mbwa nti basi dua nyereka ibintu ufite ndabona no turasebye dusebye kumanywa dusebye kumugaragaro yego ayiwe aterega ati ibintu ngiye namaze no kubigeza kure ati n'intebe nazitanze ho vase yego ntitugende yego dua tugende mbabara tugende nje kureba tugende nje kureba Prezi uzagashya yankoreye yahisa yabwiye umugore ati rero shera ari kunsaba ko tuzaza hano ahanga ibi bintu nkubwira yego n'umuntu uzabishidikanya hano kuri kamera azambwira muhe nimero zabo bantu bose bose uko bangana ko ndi bubavuge bangana yego aba basi arati yewe namaze kumenya neza ko Marene n'umukobwa barimo bashaka ibikoresha handi barimo bashaka kugurira intebe ahandi n'utubati none kandi ni wowe numva nshaka kugurira nyunkinyura hano nabonye ufite ibintu byiza ngiye kuzana sheri hano nituza kuzana umubwire yuko naguhaye vase bihumbi ijana y'intebe ibintu byose biri mu buryo n'ibindi ndimo byishyura buraze umuhungu ankubise kuri moto kuri moto hakwarira yane kumuhima curuze intebe ndagenda nkihicara ati intebe naguze niyi naguze mada amafaranga warayabonye ati narayabonye rwose ati yego rwose ibintu bimeze neza ibintu bimeze neza ati rwose ibintu bimeze neza mana we ntacyo no ntago nahise ntegutitekereza ko umuhungu we yabwiye umuntu ngo ambeshye yego ese wari kubitekereza ntago wabitekereza ntaha ntitugende mu mujyi mu myenda tuba twikubise mu mujyi umuntu wari butwambike umuntu twari butwambike ndagenda musigira ibihumbi avasa kuri njyewe iryitanu niyo namuhaye bwa mbere kugira ngo nzajya n'undi muntu umufata ngo ni ku ruhande rwanjye ntaduhante none nawe basi muhereze nkandi iryitanu ati wowe ikora ibyawe nanjye ibintu byanjye biri ku murongo nta kibazo muri kuwa kangahe kuwa gatanu ubwo biri kuwa gatandatu kuko n'undi nandi y'imyenda agenda ari inyafite ariko urumva ni nka yange n'ubundi hazi hasigaye se nkandi nzimazemo n'undi narazimazemo ndayamuhaye ku mugoroba n'ubundi nari inyamazi igenda yamazemo Brazil uzanyerekera abantu icyo gisharagati ndicara ibyo bintu urumva ko byose ubwo bigiye kugenda ubwo niba twajya mu mujyi hari kuwa gatatu turi muri ibyo kuko urabona ubukwe bwari bwagiye bwadusatiriye noneho ndangije mpamagara mama we ndamugana ariko mwabashe kuvugana n'umwana ibintu mwebwe mubihagazemo mutembo bimeze bitatu ibintu bimeze neza ariko mbere yaho gato ninginze mama we ndamusaba nk'umubyeyi nubona ntacyo mufite cyangwa ubukwe buri kubavura mureka tubushyire mu mpeshyi niko kuri ku ijambo tureka tubushyire mu gatanu nyine nawo hari mu cyumweru ahubwo gikurikira ikintu cy'ubukwe cyane okay, yeah. ndimo mbateguza yego yeah. nimona bibagora kuko nabonaga sinzi akantu kari mu kabura ukabona ukurikije imyiteguro imyiteguro nkabona ntayo kandi twebwe ku muryango w'umukobwa twageze kure kuko niwacu mubukwe nta bife n'imwe yabuze bife zacu zose zari zuzuye kandi nta n'igihumbi bampaye cyabo cyo muri dote numva birangoye ndangije mama we yarambwiye ati yewe ati no na vase yarayitanze y'intebe ndabizi neza ndi mama we ndamubwira nti mbwiza ukuri ubukwe murabona ubukwe mu burimo ati ni ukuri kwiyera ndi umubyeyi ubukwe buzaba neza sinamenya ko bafitanye politiki n'umuhungu sha yo kumbeshya
kandi ntago umukecuru nk'uyo yabeshye buri iyo bintu babirimo neza ati wowe komeza witegura ubukwe tugize gute tuburimo ndahagarara ndavuga nta kibazo ubwo umubyanyijeje ko ibintu bizagenda neza nukuri bizagenda neza umubyeyi ntabwo umwana yakoze ngo na mama wamukubeshye kandi umubyeyi ushaka kuzambara ikamba ry'umwana kandi ninyuze mu mucyo urukumba ndaceceka ariko mana ndaceceka reka rero noneho igihe cyuko kiteremo neza noneho kigara nko cyagaragaye ngiyukira kuri sare twari gukora ubwo kwa Riliana kimisagara nyimbwira ahantu kuri sare uhatanze amafaranga ngahe ati amafaranga yange yose ngiye kuyavidurira rimwe mpita abantu bose mbaha amafaranga wo bushyura yawe bamukubise ibihumbi ijana Liliana arandika ndigendera ubwo ntumba ko ibyanjye mbirangije uruhare rw'umukobwa rwaraye uko nkubwira niko byagenze pe ayarese gusiyo gihe natanze ubwo ya dote yanjye ndakugendeye ego ko ndigendeye ndi mu bukwe n'ubundi bwanjye ubwo ibintu byanjye nabirangije hasigaye ibyabo nkamubaza nti none bimeze biti ati sawa ba bantu bo kuko twari ngiye nageze kwa dufitanye nabo barandetse ari uw'imyenda ntiyanesheje umutwe ari Liliana ntiyigeze ahamagara kuko mvuga ku byanjye nagize gute nabirangije baricecekera ngira ngo n'umuri byabo byose muhunga kangaga ati narigize gute narabikose nimugoroba kuwa gatanu niki gihe nabwo nafashe telefone ndabwira ni mbaba wagiye muri kudekora ati kudekora ngiye kugenda ndimo nashaka imodoka ipakira ibikoresho njya kudekora ni wakabyarako urabize ndo mwana w'impfubyi ntambere n'inyuma mfite umbabarere amafaranga wacye narayaguhaye undekorere nzabone nicaye ahantu heza umbabarere ndakwinginze basi nimbona banadekoye neza nzagurira fanta nyuma y'ubukwe ati ndabikora ntiyampisha nawe arabimpisha kuko umwe yamubwiye ati umuhishe ati sheri yasaze atari kwiruka mu bishanga ati mbabarira ati sinzi n'ikibazo yagize ati wowe unabimubwiye ati nawe yasara kurutaho nasaze se ndihe ko niryamiye muri gato yanjye ntuje ibintu byanjye ko nabizinze ko nimugoye nifata imodoka iri bubitware ku muhungu muntu twa twavuganye imodoka ari buze kubipakira nta kibazo mfite ngiye nasaze nari ndi mu rugo ndaceceka ndatuza ndakubwiza ukuri ko nayicaye ubwo nimugoroba imodoka iza kugira gute ariko becyanga ryigiye kudekora gyewe mpita mfata umukobwa ushuti yanjye turi bujyane gusasa mpita nzamuka gato nahamaga umuntu aravuga nise mugi mwajye gupakira ibikoresho mwebwe bigitana na matera mwajye kubizana ati twagiye atariko ati rero noneho ati reka mbanze nze ndavuga ndeka mbanze nze mbirebaho kwa ku muhimu ati wo yati wikiri guza ati n'ubundi twapakiye ati n'ubundi turaje ati wikiri guza nti waretse nkaza ibyo bintu nkabireba aho kumbi nuko ari gushaka gusinya bya bisheke bitazigamiye ibyo byose ari ari imitwe ari kunkumira ikintu cyambabaje kimwe mu buzima ako kanya nkubwira ku wa gatanu nahamagaye parewi ndamubwira nti mbabarira ubuzima bwanjye bumeze butya na butya akira ibihumbi ijana na mirongo itanu na mirongo iki na mirongo itanu wowe ubwawe urajya uriya muhungu twabura ashobora kuvuga ati wenda inkweto nambaye siyo ukahita ufata ukamugura inkweto ya senkani akambara inkweto nziza nyahereza pari rwose arayakira ntunambaze ukuntu nawe amafaranga sinzi naho yagiye n'ubundi kuko bibuze nta busobanuro bampaye ikintu cyambabaje ni kimwe burezi nicaye mu nzu gutya ndangije gusasa nibwo pare yambwiye ngo erega ngo ibintu byose ni sheke itazi pare byakunaniye kuburi umpamagare wowe ngo ubimbwire uze kubi niyo mpamvu n'ibintu byose yambwiye nyuma mbwa ngo ubungubu ntago wagakwiye gusenya ngo gutya ntago nari kubyumva ko atamumagaye se bajya gusinya sheke bari kumwe ku muhima ngo wambwira ati jane tugiye gusinya amasheke wampaye iryitana ariko ibintu bidakunze none ntibikunze tujye gusinya sheke zitazigamiye ko atamumagaye icyo gihe kuri matera igitanda
intebe n'ameza sheke itazigamiye abarimo barabibahaye imyenda yo mu mujyi sheke itazigamiye imyenda nakubwiye ngo ikanzu nambaye nzayikorera negoreza bari bamaye ikanzu nziza ikanzu nari kwambara siyo bampaye urukumva bamaye ikanzu mana ibintu mwibinyibutsa ibintu badukoreye ntibibaho none umugore ntiyabimbwira basi uyu umudekorateza no kubimbwira ko politiki imeze gutyo gihe nari kwiyeranja nkishakira basi ikanzu yanjye ndi bwambare ibyo ngibyo bagiye nishyuye ntibabimaye na decoration ntibigeze bana decor genda kora ubwo abantu batadekoye biragaragara ntago hadekoye hano nakoreye ubuko ntago hadekoye abantu barebe ndicara ndazunga marira mu maso ndazunga marira brezi muri umuntu wo kubwira kuba wenyine biragatsindwa navuga ntumbi genze nte koko bigenze ne mburi cyo gukora cyo gukora umutima urabyimba gusa mbere ikintu cyo gukora kunavuga nti byarangiye kuba mubimpishe na pare muri kumwe ntampamagara mukiri kuciringa nibyo bintu barabimpisha n'uwo mugore wiwe inte barambwira ati na pare yarambwiye ngo tubiguhishe ntitubikubwire ko iyo amasheka agiye gusinywa ntitubikubwire ko amasheka agiye gusinywa barabimpisha inyuma ndaceceka ubwo noneho tukeka twinjira noneho mu bukwe rero ubukwe bwa gatatu harageze mu gitondo mvuye gusasa natashye ku gisozi ntabwo naryamye naraye ndeba marana kandi batihumura urasa neza urabyibushye rwose mukobwa wanjye akankomeza rwose afite ikimare nari nyine ati ndakomera arankomeza ndangije kunkomeza gutyo ubukwe mu gitondo burakeye Marena arambwira saa 11 ati "Cyuka. Genda kuri sare tugende." Tuhageze. Umuzamu uhara yabahamagaye Liliana ati "Umugeni arahageze ati umugeni mureke yinjire." Aye yarayatanze. Ariko umuhungu ntiyibeshye ngo mbabone no kwirembo ry'urusengero. Preze uza kunyumva cyane. Uze uti ntusinigize kumbabona. Ego mana. Sambiri saa 3 saa 4 Edwa uri hi ati ndaryamye abahungu bari mu mwambarire ngo mu rugo bamubuze aho kumbe yaciye ruhinga ntiyanababwira na pare ntiyamubwira uri bubebere pare kuko uwo wundi we yaramaze kubyikuraho uwo ngo we yamaze kubona kubuka burimo swaga ahita avuga ati nange ndahita mbabwira ko mfite akazi ndahita mbabwira ko nafigize impamvu z'akazi ndashatse umuntu mpagararira ariko nuko ari yanze guseba umukire yaranze gusa rwati gese ndi busebe reka mfata undi muntu muhagarikemo hari yego yego urukumba yego noneho ibyo rero biba birabashye nti ndamuhamagara ati atirekata ndasohoka kuri sare bwo none mvene ari kwambarira mpagarara hano ku muhanda ni kuri kaburembo gutya kimisagara ndareba nkajya mbura icyo kuvuga noneho nahamagara umudekorateri nahubwo noneho bigezeho nahita mpindukira narantuka ati niko ko mutazana amafaranga ngo mudekore murabona ndi budekoze iki baba nta mugore ntabwo baguha amafaranga yo kudekora ati reka da ati umuhungu nta mafaranga yamaye ati kandi njyewe ntabwo nadekora ibintu bimeze kuriya njyewe ati ntabwo nadekora amafaranga none se nkore iki uko induru ziri kuvuga mu mujyi ku myenda niko ziri kuvuga kimisagara kuri sare cyakoza rutabura uko abigenza uboneka mu byago no mu makuba akura abagabo mu gakenya aho nabwirije banzi na zamusanze baraza basanga izo nduru ziraho abagabo bahora ari abagabo baricara intebe barasegeranya baravuga ati harya ubwo amafaranga umuhungu ari gutanga nangahe k'umukobwa wacu yayatanze tubwo umuhungu nangahe urumva bawe amafaranga barakusanyije bishyuye Liliane bivuga iki ni ku muryango wanjye ibintu tubyikoreye nanone iwaba umuhungu barahamagaye babura n'umuntu n'uyu numwe waza ati baba ati noneho uhagarariye ku muryango w'umuhungu ni arangwa ni saa 4 wabuze saa 6 se saa 6 batarana dekora umva hari amaze kuba saa 6 yampaye inka dote yabaye saa 9 ayiwe ni dote se burabukwe burutwa n'ubwo abazima noneho turicara
ngo bakore inama ngo nandi bamfurisha mu mutwe noneho marana akajya bamuhamagara akanyicisha amayere kugira ngo ntazangasanga muri ibyo stress zikande ati mwebwe mwe mumurura mugumishije aho uretse kumuzana hano ibintu bibanze bikemuke bibanze birangire marana nakajya busajya buru tugamba byo kukumbwira ko kunyongorera urutuntu twinshi noneho abo bagabo baraza baravuga bati none ni mutubwire yego bimeze bite ubwo bundi bimeze bite baricara amafaranga barayatanga ubwo ntibishyuriye wabo muhungu yego noneho kwa siteri y'wabo muhungu yaturutse ngororero yose banze kwiza ngo bagere kuri sare bayiteranya bugogosha kugira ngo bakubaze bavunisha abantu bacu kubwo bwabwe siko bo bari bafite mu mitima yabo bayiteranya bugogo ngo ngo imiryango yange banze yikusanya amafaranga iyabone mbega dosiye ndende ndangije barabiterateranyije gutyo mu dekorateri mbaza igitapiyaje ngo ramburamo kimeze nk'ibi byatsi aha nta dekorasiyo hari niba ari ibiti yagiye yahira nk'ibi ngibi byose biraha ararundanya akora nk'ikintu nk'ikirugu kimwe kwa padiri bagira z'imizo ni bari yego ngo niyo dekorasiyo wabibonye ngwira Brazil nta kindi kintu noneho nahise mvuga nti kubana abantu koko witeka asaba hana karindwi abantu mu kwinjira kwabo baba bye bose baturutse mu cyaro bambaye n'imikenyero yabo urabize abantu bavuye mu cyaro cyangwa mu buku bundi nta musango nta bukwe buri giseke ababyeyi bazaza bikoreye duseke duseke Brazil baje bameze gutya imboko boko gusa nta muntu numwe wazanye n'agaseke kwa stereo senzi baturutse mu ngororero iwabo muhungu nta muntu n'uyu numwe wazanye igiseke mu bukwe bw'abantu ndavuga ntabwo ntabwo ari ubukwe shaho uyu ntabwo ari ubukwe ikuko ari ubukwe umuntu umwe ubyeyi mwari uhagaze ku marembo ngo yarababonye arangije amarira aragwa aravuga ati ubu ntabwo ari ubukwe bw'umwana umwana twamuhemukiye tumushutse ibintu bibi ubu ntabwo ari ubukwe bw'umwana nta bukwe buburamo igiseke umubyeyi yaje mu bukwe bw'umwana we baraza barabimbwira ndaceceka gikomera ndakimuriti muri kududubiza amaraso ndaceceka ndatuza ndaza ndakugendeye nasohoka muri tote nsa neza rwose ubwo urumva bye nagize igikomere abantu banjye bose bari bantaye ubukwe bari bigendeye nta numwe nabonye kuko barazaga umva saa sita saa saba saa munani saa cyenda ntawe wari kuba ari aho yaragiraga ati ubu ntabwo ubukwe bwa Jeannette ntibwanabereye hano sinzi bashobora kuba bimuye na sare tutanabizi agahita aviringa n'imodoka akigendera uje wese agahita yongera akigendera ati nta bukwe buri aha ngaha ubwo se buriye abantu bari bagize ubukwe n'umuryango w'iwabo w'umuhungu kuko abanjye bari bagiye arambiwe ko nta bukwe buhari mana ndaceceka ndaceceka ndangije ndasohoka saza banjye bantwaye mu maboko ndihangana ndagenda ati rwose ati sohoza duware urazi rwose mana abantu bajya babasha kubeshya abantu ntago rwose mana izo mbaraga narazibuze narazibuze bambwira ngo nta rurabo ngo banazanye ngo baje gutwara ngo ubanza niye mwikanzu ngo nibari umuherezi kuko banza niye ngo mwikanzu ngo nirwo baje gutwara ngo nibari umuherezi ntazo rurabo ruratangwa rujya rutangwa narwo ngo ruratangwa ati nuko birarangize gutyo uramusuhuza ndamusuhuza ariko bitari ukumusuhuza singiye kwiyemera imbere y'abantu ari ukumusuhuza ati umuntu utwaje impano Edouard yateganirije umugeni wiwe nayiza n'impano irabura bagomba gufata muri zimwe nafungiye imiryango y'iwabo yose imiryango y'iwabo yose irazenguruka bayihereza umugeni irongera isubira mu zindi nta mpano yigeze anzanira nta rurabo yanzaniye nta n'isaha yanzaniye abantu bari bari bazanyomoze baza kuri kamera basanyomoze ibyo ntabyo nabonye ndavuga nti yewe reka wa mupara byikureho none se ubundi uyu mupara ucorera umuhungu azi ibyangombwa by'ingenzi bikenerwa baza nta nkoni nta ngofero ngo nabaguriye inkoni n'ingofero ari njye ngo wabibaguriye urukumva umuntu arambwira ati ba bantu baje nta n'inkoni nta n'ingofero bazanye mbwira umuntu witwa Ngabire nawe abarimbara muri Korali Donaye ndamubwira nti ihute jya gushaka bino bintu jya gushaka bino bintu bizane ubibahereza ajya n'umugore nawe urimba muri Adonaye jya gushaka iyo nkoni n'ingofero abishyira ku ruhande rwabo
njyewe nateguye impano umunani zabo impano umunani nta nimwe bahaye umuryango wanjye nta nimwe bahaye umuryango wanjye njyewe gusa ubwo imisi yabyitwaye mate buretse ndi mu rwambariro baze bavuge bati tuje gusaba ijerekani nisuka nibase twabikishe mudama ati kwa cina na Yesu n'izina rya Yesu mwaje gusaba umwana none siyo nk'ubundi mwamuhaye mwari muziki zuhirwa niki bavuga mu bukwe mwaje ngo kubyinga ureka da bwaje n'umuntu no kubyaka hubwo eh bwaje umuntu kubyaka aho nari nicaye n'ukuri pe akuntu butarava mu mwana utarava mu rwambariro ati mubabwire baduhereze ijerekani baduhereze nibasi baduhereze na nta nibyo twasabishije byose mu mama twa mama tani ati mwizi na rya Yesu toka shitani iyo nabazimo ni gute umwana ko mwavuze ko mwatanze inka mwari munsi iyo ntashora mwaze nyaye ntago yahirira inka irabikwa iyo nka iyo nka ari kuhirwa n'icyo basi tuhiye inka jerekane kuvoye ati arabibabwira gutyo ati ibi bintu bibaho mukoze muje gusaba ibyo mwazanye ibintu ni mu cyo nyarwanda bibaho ubwo mu sese mubaze ko yiyeranje ubwo bigenze gutyo ndabareba ndumirwa umutima urahagarara abantu imyenda yo kwambara bayibuze mana ibintu babazaniye ntibigira abakobwa ati ibintu ntituri bubyambare umva ati ibintu ntibiri bukunde ati ibintu bimeze bite reka da ariko ndinginga ntimwambabare mukantabara mukabyambara nimuntabare basi mubyambare barihangana barabyambara ndasohoka gutyo burezi urumva izo saa cyenda Liliane yagiye gusezeranya n'abandi bageni barinjira gutyo yari byo yuze mu bife bateguye nta wariye bahise bagenda ibyo biryo byabaye impfabusa ntumva uko byagenze abantu baje gusaba ntafata nta kintu kimwe biza nibijiye gutya n'abantu baturutse mu cyaro mukaburi giseke cy'umuhango cy'umuhango nyuma mbaza umukecuru ariko mama ni gute mwabiteguye bino bintu ngo rero ngo nyine ngo bingo nari kuza ngo nari nategwa amafaranga nga ngo yuko ndi bugura ibintu ngo bikajya mu biseke ngo byarangiza ngo kujya mu biseke ngo ibiseke nari kubitira Kigali wowe uje mu kuja no gutira ibiseke ari kubitira ndese Kigali kandi rwo mugihe haguruka ngo nari kwiyeranja ngo ngatira ubwo nuko ruko nyiregura ariko ndabyihorera singiye kwambara ikanzu mana yanjye ndebye mbona nta ikata bona cyane ndi wipima ntabyo kwambaramo ntumutwe aba president abarokore barahagaze nka hari cyo bita abarokore bamwe mwasenganye mwinjiranye ubuvumo mwasamukanye umusozi barahagarara baravuga ati yese imana wasenze uriya mukobwa ntago yasengaga yewe ibi bintu ntibikuba baricara gutya kwanza n'abamakote none barega amasasu baravuga ati ubusubukwe aho kugira ngo bananyegere ngo ati komera basi barahagaze neza bakakuvuga ukumva kubwa ati ah umva si bara neza gutyo baramvuga bye ndambara njya gusezerana uri kumva ndasohoka hari ni modoka yari yaturutse mu gakenya abashumba bari baje mu nziza iyo modoka ntibayisabye ngo bayibime bayidekore basi twari umugeni Toyota wagiye muri Toyota double cabine yandi ifite ikintu inyuma ubukwa twakoze nakubwira ngo burutwa na filime ya Saburi koko nandi mbati nakoze ubukwa mfite igikomere hano ku mutima wanjye yesu we ndi mana iyo mwiza uzamba ari ubukwa nakoze naze umwana umukobwa unyikwe n'igikomere nk'icyo nahuye nacyo Toyota yingi double cabine unako marena sa ntahari ntasi niba hari sabantu bondi imodoka modoka nabwo ngo imodoka ubuhamya mfite ni ubwanjye nta wundi mbwiganaho hari umuntu uvuga ubuhamya ngo kanaka ngo yagiye ninjye amateka yabayeho uyu ndebe imbere ya kamera ninjye aya mateka yabayeho Jeannette narahagaze nciye Nyabugogo hari igihe umuntu buri kintu cyo kuvuga ugahagarara cyakoza cyo mana naravuze nti sobo noneho se yishimye ibi byose byambayeho ni imodoka ni use noneho yo se baradusezeranya ko ijoro riguye
korari zari zigendeye nta korari yari hari ubwo hari sangaye mujya mu rusengero mu rusengero ko ramaze ko hari agiye kuba saa 12 twize twifotoza se wari kwifotoza se mu mwijima ewe ko prosper yacunguje uburyo umwete vuba vuba nawe agasezeranya cyakoza imana izamuha umugisha arihanganye arihanganye araturindira ni yagenda imvuye mu modoka arambira ati kosa ni ryacu byabaye iwacu ku muhungu ntabwo ryabaye iwanyu ku mukobwa korara donaye ariko nawe ubwo yari aho ngaho ku rusengero korara donaye yari yigendeye ariko se korara donaye se tigendera none korara donaye batumuririmbye wabo korara donaye yari yigendeye uretse abantu uwo nanasohoye n'umuhungu umwe twa Jamari niwe wari wasohoye amwe nka musaza wanjye nabandi bantu nkabanga korara donaye ngira ngo nabantu barindwi bari bahari ndabwo n'abandi bire mu dutsiko bwa bihanganye ni barindwi bari bahagase abandi bose ngo bari bagiye ngo baravuze ngo banoje ni bari batinze barigendera bariyanura bagenda barataha ndasezerana urumva nta mafoto yari kuko ni mu mwijima aramaze kwira twavuye ngo dutatujya hehe kuri sare ari nanone induru rero sasa burezi induru abaye induru buri muntu wese umva reka mpabyire narase byigisaho ndavuga nti wa kiramfashe kweri neza ibyo barukore bavuga byose baravuga barabibonye bwose barabibonye bajye bivugira ibyo bashaka kubera ko narahageza noneho umudekorateur ati we nta n'igicano mwamaye sindi bwemere ko mwinjira ko mwinjira urumva barukore bari bamaze guhamagara nati uze kuzura ibyabaye kuri Janete uze kuzura ibyamubayeho bamaze guhamagarana arese buse adote nta bantu yabonye banje ariko menga nabari bagiye baragarutse bare ibintu byabaye kuri Janete uko umudekorateur ahagaze hariya abandi bakamwongorera ati Janete afite amafaranga aguha amafaranga abandi ati Janete aratwita afite inda y'amezane abandi ati umwe agahamagara mufiye wanyambari ati wandebe Janete koko aratwita afite inda undi tije ntayo ndi kubona sindi bavuga ibyo ntabonye ataratwite rwose inda ni na nkuru ni na nkuru cyo ni gihana imana yamuhaye ni inkoni imana yamukubise aratwite biragorana ndabirebera gutyo bagira gutya ngo baza sinzi uko babigenje ubwo imiryango yari iraho nabura imiryango reke we nabura ize no kuvuga ite baze no kuvuga bati nabura umwana wacu sibyo umwana wacu ubwo ntacyo twakoze reka tunashake gato burezi keke yakaswe ni nka kakantu bakora ku mwana ururure nk'amezi nk'atanu cyangwa gutyo kamwe gatoya ndaza se mufite na keke ati Edward ati keke iranahari nta keke ihari uwo muparewe niwe niba aragiye agashaka kato kakandi kabakari nka kabirindwi cyangwa se bitanu gutyo ati nungo ati nawe yaranyibwira parati ni umuhango ariko ati ndyare kugira ngo bigaragare ko mwakase keke arese bose itagira ki keke Brezil narahagaze ndavuga ni ndamwaye bimwe byanyewe bundi hari ibintu bavuga ngo kumwara ngo abantu ngo bavuga ibyo bashaka njyewe naramwaye ndabibona ko mwaye yego ambo yabashye arese buse yo yabaye barabyinnye bikoze ibyo bashaka hanjye ndimo ndabireba rwose uko bari bubigenze arese buse irarangira ntakarangishye ndabuganira kanze kureba makorali yabo yabuze bantu babo babuze harabona mu gutanga impano abantu benshi bagenda baboneka abantu babarabanye nawe bazi uzi comedy abantu bankiniye ikaze urabona hari ukuntu abantu twebwe tuba tuziranye n'abantu benshi magrupe menshi magrupe benshi kabwira perezida wa grupe runaka ati wowe uze kudufasha twe ntitubashe kuhagera kumwe bwati murabizi ko Janete afite ubukwe tugomba kuzamuha gift bagafunga ibahasha njyewe abantu banyifotorejeho bandira hita bita amafoto ndi imbere ya kamera n'imbere y'Imana n'abantu nta ibahasha nafunguyemo ngasanga amafaranga menshi na mafaranga 2000 kenje ndi kenje nazifunguye abantu ndi kumwe nabo barahari bampande zose ari bana zifunga abaturebana umuntu akaza ati we groupe runaka yantumye ngo iri kumwe nawe wayibwirije neza iragukunda iyi ni kado baguteganyirije amafaranga bayakuyemo kera kubwo ibintu babonye byabaye agasigamo nka 500
noneho kugira ngo agahita ni anifotora kugira ngo nazabona byagupiza abone ko yatanze yaki ya envelope hari nuwa ari envelope byina funguye ziri mu busa kandi zatanzwe n'abantu biyubashye zatanzwe n'abantu biyubashye ama groupe nzi akomeye biyubashye ariko aragati mu izina rya groupe runaka runaka yavuze ngo baragukunda kandi bari kumwe nawe kandi barakuzirikana uri inshuti yacu iyi impano niyo bagize gute bakugeneye nta kintu kirimo Brazil nta kintu kirimo icyo si kibazo se gikomeretse umutima w'umuntu ibyo turabira turabyihorera ndavuga nti ntacyo buriya wenda nuko byagenze ngera mu kicaro ndavuga nti reka ntegereze wenda mabukwe ubwo namubwiye ko nta mama ngira wantwe uzantwikurura cyangwa nta nabahari bazantwikurura mako azantwikurura mabukwe niwe muntu watanze abandi kwicara mu modoka n'umuryango wose bari bazanye ntazi ngo abagenzi batashye gute nta nasi ngo abana batwikuruwe bate ntiyigeze njya n'abana bari gutwikururirwa yahise yurira kwa sarita yigendera ntazi ngo umwana yatwikuruwe ate nta n'umuntu n'ukuru bizi uko byagenze ndaceceka ndihangana mama umwe Imana izamuha umugisha aravuga ati abana ntireka turebe uko tubigenza ndabyuka ko baguza agashashi k'amata y'inyange bashyira mu birahuri ati nimunywe bana bacu muri wanyu hazahora amata turabatwikuruye mugire gutyo ubundi mutashye ibyo Brazil nta ntwikuruje igiseke nta ntwikuruje habe ni nusu y'umuceri cyangwa nusu y'ikirayi ibyo ntabi ntabyo nzi ntabyo nzi ndabyihorera turatashye sinzi umugira neza mbazi yo yavuye n'umbazi wa mushatse mbona dusohotse bashaka modoka ati nje gutwara abana mbageze mu rugo aratutwaye tugeze mu rugo tugera mu rugo Brazil mfite umutima mubi mu butabaho ariko ngibuka ko neza ntaha tanye na murumuna w'umugabo ntahana n'umuntu w'umusi wanjye twa Jessica wamperekeje ngeza mu rugo ntahana na pare mbo pare yahise azana wadusanga mu rugo ntahana nasanga n'abashiki be babiri n'undi mukobwa nayo nasize ku rugo wagombaga kuba insigariraho ku bintu mpageze nahageze nanashonje mba ndiwe muri stress sinariye ntanafata na mwerekanze ndashonje pare nawe ati nimuza n'ibiryo pare ati nimuza n'ibiryo arangije paratini muza nibiryo rero swe uwo mukobwa rewo si ati ntago natetse ati ni watetse ati sinatetse yego parati bibaho se etu wawo wavuye hano mu gitondo ati nahavuye mu gitondo wavuye hano ati nahavuye none se umuntu yashobora gushaka umugeni ntarye ufite bashiki be umuntu ufite nyina anama bana kugira ati byanciyeho Brazil kubeshya ni kubi nawe ubwe yego habe ni robo y'isukari yari iri muri iyo nzu cyangwa ni nusu urukundo ni nusu mana yanjye paragira isoni aravuga ati wenda niwe umukobwa agiye no kuvuga wenda ko ntagira inama umuhungu wanjye abwira muri umuntu w'umuhungu uti ngwino tugende tujye gukoresha imireti murye muje nyirandya ntahantu iyo nariye aravuze nti urugo nubwo abazimu mugende utaha mu rugo nimunatogose n'ikiro cy'igitoki n'ikiro cy'ibirayi mugikoremo imvange mutegure ku meza ubwo si uwo muhungu umugore azanye aramumarira iki ntabeshye singiye kubibeshya imbere y'abantu icyo kintu nacyo nicyo ayandese ntabwo nari kugira imbaraga zo kuryamana nawe reka nibibaho icyo gikomere mbitse ku mutima icyo gikomere mbitse ku mutima wanjye ntabwo izo mbaraga narazibuze naho yabindega hose nabyemera icyo kintu naracyanze kugeza uyu munsi naryo nanakunda kuko barankomerekeje umutima wanjye kuko barankomerekeje umutima wanjye kandi bankomeretse aho barabiteguye ariko twe ntabyo twari twateguye bo barabiteguye n'umuryango we yego kumbeshya gutyo ngo abantu rero ngo bagira ngo abageni barubatse ngo bagira ngo abageni barubatse ndabona iyo kintu cyantagaje mu mezi abiri hafi y'ibisi 24 ngira ngo nine
wabaraje wabaraje nta bushitsi rugeze burasura Edouard yaho bari ibyitarubwira ndabwo yaje uraza kubwaje no kumusura ewe ruguri kwibara nta bururi njye mbanavusura akavuga ati kucyumweru nzabasura kabagende uratse abantu banje bagiraga baza ku ruhande rwanje ariko nabuze n'ishuti y'umuhungu yamusura nimwe cyangwa abo mukobwa yaba umugore yaba umukoro muri rimbye nabuze n'ishuti nimwe yavuga ati kucyumweru nzabasura mu rugo kugeza muri mesa twamaranye nta muntu wigeze umusura ese iryo joro iryo joro ko ndi ko nubundi Marene na Pare babaraho ngaho bategereje ko mujya mu cyumba umuhango wo kukaza gusozwa nyine nuko muryamanye ntago babice ngo babaganize bavuga ati Marene yari yaratashyarira yari yigendeye tahamu gakenye yahise intimba ya murenze yabuze icyo gukora umuntu kibaza kubona imodoka ngiyemo yahise avuga ati ndapfuye banze no kudekura imodoka zari zinahari ariko badekura imodoka itari sawa yahise yitahira yansize kuri sare ahita agenda mu modoka yabo bari basha yego Pare nawe ubwumva nuko nguko nawe yahise yigendera akimara kugura yumva ko kanya yizamanukana n'uwo mugore nako n'uwo murumuna w'umuhungu ngo agiye kumugurira iyo mireti yo kuri burye ngo bari bugaburira abageni ibyo sina nabihaye gaciro narese mvuga ni mu izina rya Yesu ndrangije bahita abagenda gutyo basi bagenda gutyo nanjye ndavuga numva Satan wo ni we nanjye ni wowe nanjye kwanza yego ndababara birambabaza birambabaza icyo ngicyo nticyabaye ntago niyemeye imbere y'abantu kandi mutima nari no kubona izo mbaraga sene no kuzibona n'ubu ntazo nabona ntago mgiye kwiyerutsa imbere y'abantu ntazo nabona rwose ube ntago yabikubwiye ati se wakwihanganye wenda tukazabirebaho nyuma ariko tukarangiza ubuko neza kandi yamwaye erega ibintu umuntu akora ngo warabe ibintu wakoraye umuntu ugasanga ni mutima we urimura arimo araviramo imbere barabanteye igikomere cyo kuviramo imbere ndyamanye cyo kuva imbere cyo kintu baneye yego noneho kandi hagati y'ibyo ngibyo Brazil ngubwira ngo kuntera icyo gikomere cyakwabo na nyuma yaho gato nkikirimo aho ngaho ariko urumva nyine nimo mbyigaho gusohoka kuko n'ubundi sinari nubatse abantu bari bazi ko nyine ndi kuba mu rugo ariko sinarubaye mbere kwe ngo bantere icyo gikomere urukumva yego ndikumva naravuze nti noneho reka jyewe mfata umwanzuro mpamagare Marene mpamagare n'undi mukozi w'Imana uze umwe asure mu rugo mpamagare Marene n'umugabo mpamagare n'undi mukozi w'Imana umwe aze mu rugo najyaga mbwira Pare ikibazo cyabayemo Pare ntanyumve kuko umuhungu nuwe n'amakosa menshi barayakoranye barayaziranyeho mwumvije audio umuhungu yambwiye ati jyewe na sheke nasinye nazisinye mbizi tugiye ndabifite nawe umbwire mbikumvisha ndabifite ndazisinye mbizi ni ibintu bitabyangwiririye noneho ngiye n'ubukwe nabwishe bwose mbuzi yarabinyibwiriye ndi imbere y'Imana oya we ndabifite maha ayiwe data ndabifite ntabwo ari inkuru ndabifite ambwira ati n'ubukwe nabwishe mbuzi nabonaga bungo gute nabwishe mbuzi nta kintu cyantunguye ati jyewe umbona ndimo abantu aba batatu yes. Uyu bona siwe jyewe ubundi akakantu nkweretse na gaca gato umuntu wa nyawe nturamubona urabeshya noneho umutima uhita ungira ubwoba ndavuga nti noneho uyu yari kubwa ku munsi w'ubukwe n'ubundi yarabimbwiye yamfata umwanzuro ari ku cyumweru wo guhamagara abantu hamagara Marene n'umugabo we ndavuga nti nyamara ngiye gupfurupfa umutazi hamagara n'undi mukozi w'Imana umwe abo ngabo nakubwira barahari barahari n'abantu bahari nimuze nimuze ati turaje baranyitaba baramwicaza baramubwira ati tubwire none guti wahemukiye uyu mwana w'umukobwa uzisubiza basubije yarabasubije ngo nabonaga akunzwe n'abasore benshi yego mpitamo kumubeshya niko yababwiye ati nahisemo kumubeshya atari ko niyihangane bizarangira bamara nati none seje ne urabyumvute nti ntako mbyumva ntago njye wowe yamaze no kumbwira ko ubwo yabwisha abuzi nta kintu ro cyazanyubaka yego ndabihorera nabo barataha ndangije noneho ndangije ubwo muri icyo gihe anakimara kumubwira ko ubwo yabwisha abuzi kandi yabonaga ntaretwa n'abasore benshi agahitamo kubona kumbeshya abizi ese mvuga na wambeshya ubizi ni wanyu mwarimubiziranyeho munyicira ibintu kuriya mubizi
anze nkwereke rero sasa nkura abantu mu rujisho abantu bazi nuko nubatse nubundi na gahunda afitanye nawe ntagahunda sinayo ndyamana nawe kanze nkwereke nkukurira ibintu mu rujisho wowe bimwa kugira ngo barukore baravuga ayo majwi nabanje kuyegeza hirya kugira ngo nakomereka cyane mwa kugira ngo idini riraguca majwi nabanje kuyasunika nyegeza hirya cyane bimwa kugira ngo abantu bazavuga ngo byagenze gute ibyo amajwi ndayasunika mfata umwanzuro kugiti cyanjye ngiye ngenyene reka rero unkundire dusoreza hangaha iki gice wenda tuzagaruka tuganira igice gikurikiyeho wenda dusoreze kuri icyo gice wagize gutya ugahamagaza Marlene na Pare kugira ngo babwire ikibazo wahuye nacyo noneho ubutaha uzatubwire uyu munsi wa noneho uko bihagaze nuko bimeze kugira ngo abantu bazumve kandi barushaho no gukura amasomo mu bintu byose bavuga naho uzatubwira ese ubundi uyu muntu wakubwiye ko arimo ibice bitatu undi yashaka kukubwira iki yari muntu ki uzatubwira ise ko twumva ibyo bintu bimeze nkaho yarafatanyije na famiye ye ise ni gute umubyeyi yemera kuza mu bukwe agatumira n'abantu bagafata kwa steri bamizi neza umugambi bafite ise byo bihurira hehe sibyo ese umupare we ni yari muntu ki ufata wemera amafuti y'umugabo amwe ayandi akabyitarutsa wenda tusabishaho kubisobanukirwa neza ariko ntabwo iki ubuhamya ari ubuhamya nyine bwo kwishimiramo ni ubuhamya bubabaje cyane n'umuntu udukurikiye wese arabyumva ko ari ibintu bikomeye kuvuga ngo ubukwe wakoze burutwana na filime zo muri Seburikoko nakindi ibintu bibabaje ariko impamvu yo gutanga ubuhamya ni yayindi twatangiriyeho niyo kugira ngo abana b'abakobwa badukurikiye abasore badukurikiye babere maso ibi bintu bavuga ngo bagiye kubaka ingo ngo bagiye gukora ubukwe ngo bafite abafiance ubanze ufate igihe cyo gusenga ufate n'igihe cyo gushishoza no kubaza amakuru yose kugira ngo umuntu ashobore kumenya ibintu buriya hari nk'akantu numvishemo mu bintu watubwiye nubwo kudasura umusore mukundana ari uburyo bwo kwiproteja kugira ngo mutazagwa no mu byaha ariko burya niyo uza kumusura witwaje inshuti yawe byo bita ngo kwitwaza inkoni anako kabando yuza kumusura uri kumwe n'inshuti n'umuvandimwe wenda ugiye no kureba ubuzima bayemo byibura hari n'indi shusho byari bugushye kuvuga uti umuntu ko mbona ubuzima arimo wari ndi gihe wari gusanga aba kukamatora gusa kandi yarakubeshya ko aba ko afite ibintu n'ibiki donc ubu buryo ubu buzima bwo kwinjira mu gushaka urugo cyangwa se mu guhindurirwa ubuzima kawo umudamu cyangwa kawo umugabo ni ibintu byo kwitonderwa cyane kugira ngo utazagira gute utazicuza ngira ngo uzutubwira uti ngewe ati ibi bintu byabayeho atarona ageza abo ntekereza ku buhamya bwande bwa Vitali na Diane ari icyo gihe bari baratandukanye mukora ubukwe icyo gihe Diane we buri abahamya bwe nabukurikiye gihe ari bwo nkinjira muri ghetto nanjye maze nk'umunsi umwe nagize muri ghetto nibwo nafunguye channel ntambusangaho ndabureba noneho ndabikurikira nabyo mbikuramo isomo ryanjye mbitse ku mutima buriya ndavuga ni mwicecekere ibintu byo mu nzu mutuze muceceke nanjye ayo mezi yose nabaga mu nzu bari baze kumbanye n'umugabo ariko buri wese agira ubuhamya bwe ndavuga ni rero bakunze bazabura iki gice dukurikiye cyose ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo buri wese akuremo isomo cyane cyane urubyiruko buri wese atekereze ko ibi bintu ubu buzima dukwiriye kubwitondera kugira ngo tuzahitemo neza ariko kandi mwumvisha n'ikindi kintu gikomeye cyane nacyo tuzagarukaho ubutaha buri wese atekereza ati ako si uyu mukobwa aho yari ahagaze neza mu Mana yarakijijwe neza ni gute se Imana itamurabuye ni gute se Imana itamuhaye amakuru ni gute ni gute Imana itaburira intore ku ijambo ry'Imana rivuga ngo nta kintu yenda gukora itaburira intore zayo zitakira amanywa n'ijoro ibyo ngibyo nabyo uzabitubwiraho neza kugira ngo abantu bave mu rujijo bibaza bati se uyu mukobwa ariko nawe ashobora kuba atari mu mwanya w'Imana neza ko yaza kuba mu mwanya w'Imana Imana iba yaramuhishuriye ariko ku muntu wakurikiye icyigisho twakoranye na Pasteur Zigenshuti Michel yaratubwiye ngo ushobora kuba uri no mu mwanya w'Imana neza uri no kubaza amakuru neza Imana ikemera yuko umwuka w'ubushukanyi uza kuri wowe nta byaha ufite ntacyo ufite ahubwo Imana ifite ukuntu ishaka kwigisha abantu
yego hari akantu nshaka kukubwira ibimenyetso byo byaragaragaye ahubwo ibyo bintu byabereye muri civile cyagomba gutuma amaduhagarika ubukwe ahubwo yamajwi y'abantu baproteje baguproteje hino ibimenyetso byo byaranagaragaye na byinshi ndabibona ahubwo yamajwi y'abantu bamwe bavuga ngo turahari tubiyeze gukemeza gutyo iyo yabaye menshi barwati nta bukwe buba utagezwe intorezo ibintu nk'ibyo bintu nk'ibyo naho hane kukantu kaguyemo ariko ibimenyetso byaragiye biboneka rwose yego ngira ngo rero mwabyumvishije igice cy'ambere cyo buresa racyumvisha ariko harimo byinshi tuzagenda twibaza tuzibaza se uyu munsi wa none Jeannette aracyasenga imana cyangwa byamukoye ku mana tuzibaza tuti se Jeannette ukora mu ADPR uyu munsi wa none bimeze bite tuzibaza bibazo byinshi cyane hanyuma tuzarushaho gusobanukirwa kandi bizarushaho gufasha abana b'abakobwa bakiri muri uru rugendo ndetse n'abasore kugira ngo turusheho guhitamo neza turi mu mugambi w'Imana. Jeannette reka nkwihanganishe rero nkubwira ngo pole sana ku byakubayeho wihangane rwose ukomere umva kumara amezi hafi atatu utaryamana n'umugabo kandi ari umugore n'umugabo ni ibintu bikomeye cyane. Imana y'amahoro igukomeze. Ariko sinabura kubaza ikibazo. Kuki usibye kuba yarakubabajije umutima kuki utihanganye kuko n'ubundi ubukwe bwose wabwihanganiye nakwatangiye kuva mutangiye umushinga w'ubukwe kugeza ubukwe burangiye kuki utihanganiye igikorwa cyanyu Brazil byarananiye noneho mu bukwe byahagezeho byo nabonye mu bukwe byasenye umutima noneho nkurikije kuki igikorwa cyateguwe ari umuhungu na mama we umuryango ubizi byarabateguye narakomeretse kava ngo n'umwana nabyara naba yabafite ibikomere nicyo kintu cyatumye mbikora rwose kuko ntago umuhungu byamutunguye ni wawe ntibyabatunga ni bari baziranye ndavuga ni nubundi umwana ni ukuvukira mu bikomere yego ndabyirinda Yesu agumugisha reka rero dusoze uraduha nimero zawe ndabizi neza ko hariho abakunzi bazabona icya Imana yahamagariye umuhamagaro wo kwihanganisha abantu kubakomeza bafite amagambo y'ihumure rwose ndanabasaba kugira ngo bakuvugishe bakube hafi muri bihe bito muri bindi bihe bitakoroheye ariko kandi nanone nawe ahana Imana yakunyuje nta muntu umwe wahifuriza kwanyu nkuko wabitubwiye ugiye gusenga isengesho usabira abantu bakiri inyuma ngimana ibahumura amaso wadana nimeroze rero hanyuma uhite unasenga ikindi kintu navuga ya abantu barimo baratubeshya ko ari abakristo bo mu madini ariko biratugoye nibabe maso cyane baraba maso cyane kandi nukuri buriya ikintu kimwe nubwo wumva ngo nahuye na bino bintu iyo ntabona ikiganza cyandika ngo urugamba ningira uyoboye numvaga nta mbaraga zo kubaho nsigaranye ibintu byose birangiye ariko tubona ikiganza cyandika noneho wumve ko uhura na cya kibazo akaruri ko ngiye gusorezaho abantu bose bakagenda bakakuvaho Brazil kuva nagera muri geto nta murokore ndabona uravuga ati reka mpumurize Jeannette reka musure basi mubabwire ngo pori kubyakubayeho nagiye muri gato meze nk'akana kanyagiwe n'imvura kadafite iyo gataha ndagenda mu ndararama ariko nta nurampamagara mu byambayeho ngabo bose ngo ambwire ati komera njyewe ndi umurokore komera ubwo kugeza uyu nta muntu ndabona ariko ikiganza cyaranditse ngo ndaruyoboye Imana yatabanye nanjye nukuri yabanye nanjye igi byumva ko mparanyishimira mu buzima bwanjye bwose kadusenge nimero yanjye muresha kuri WhatsApp ni 0781 71 971 iyo niyo nimero yanjye muresha kuri WhatsApp ni nayo wampamagaraho ushaka kumpamagara abantu badukurikiye Yesu abaho umugisha bazadukurikira Yesu azabaho umugisha kandi nukuri rubyiruko rwacu turabakunda muturi inyuma muzige mufate ku muhungu kureba cyane birakureba no ku mukobwa kureba cyane mwese birabareba buri muntu wese niyite kuri mugenzi we abanza amenye ngo mu rurugendo tujye gufatanya nuruhe ntimuzace nkaho naciye ntabwo mpabifuriza kuko ntabwo hambereye heza ni dodani nyinshi cyane Imana ibahe umugisha kadusenga Imana turagushimiye tugushimiye kuri inshuti yacu tugushimiye kutadutererana abantu badusize ntabwo ujya uhadusiga abantu badutaye ntabwo uduta rwose tugushimiye kugumana natwe mu bihe bigoye ugumana natwe ntiwadusiga
noneho nutwemerere rero tukigusaba jambo ryavuga ngo musabe muzahabwa mukomange muzakingurirwa uyu mwanya cyangwa se uyu munsi nange ndakomanze nkomangiye abasore n'abakobwa mana ndabakomangiye rwose utwemerere ubahishurira ibyashwa abanyabwenge bisobanurirwa baswa kugira ngo hatagira birata ubwenge bwabo ubagirire neza mu iterambere ryabo mu mishinga yabo ubiyereke mana turasenza dusengera urubyiruko urubyiruko turarusengera ku bihugu byombi turinginze kugira ngo bari wowe kubana nabo kugira ngo bari wowe kubaganiriza kugira ngo abari wowe wo gutindana nabo kandi mwami mana abari wowe ubiyegamiza gende ku ruhande rw'abasore bigisha ukuri kwiza gende ku ruhande rw'abakobwa bigisha ukuri kwiza kuko kuri nasanze kutunyuza ahantu abantu batatunyuza mana uhimbazwe rero ko rwose nzi kugiye kubidukorera udushyigikire buri muntu wese uzumva ikino kiganiro azagira icyakuramo zagira icyavanamo mu izina rya Yesu Kristo ineza y'Imana izagaragare mana buri muntu wese azagira icyatoramo kandi akibike ku nkingi y'umutima agire kureba no gushishoza izina ryawe nirihabwe icyubahiro urakoze kuri Imana ibyumvishije kandi urakoze kuri Imana yubahishije ni mu izina rya Yesu amen.